Gwaikaze aherereye hose mpande zose zigiye zitandukanye hanyuma rero nizere ko wa gatandatu wanyu urimo uragenda neza no wa gatandatu w'umuganda no wa gatandatu w'isabato no wa gatandatu wanyuma kubakunda agacupa wo gutaha ku isaha isa muri gitondo kubera ko ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cyenda uzamutaha ku isaha isa munani burumva rero no wa gatandatu uvuze byinshi cyane nizere ko rero mumeze neza kandi nizere ko igitondo cyanyu rwose kirimo kiragenda neza kandi nizere ko muri kugenda mukora umuganda gatanu kuri gatanu hanyuma rero turi mu kiganiro Sport Zone twe kabisa ngo tuba twamaze kukinjira gusa ntago ndi njyenyine uyu munsi ndaza kuba ndi kumwe n'uwitwa Kigeli Patrick ndetse n'uwitwa Christian Eugene Soumaïl amazina ni menshi meze bite Chris yola you know fresh Fresh meze neza ako yola bivuga iki ko mbona umva nubitaba ngo yola bizo ngo karame kigeri meze bite no bizivuga ngo karame kuramase sha kwera imana ibigena bire kuvuga ngo karame ariko burya kwifuriza umuntu kurama ni sawa dukitangira ikiganiro itugira abantu inama muzane bya bibiliya ariko oya oya nabyo ngo maranyo ngo matayo ngo ivi oya gira abantu inama oya inama murongo n'utune no tuzatuvuga kwa murongo hari iminsi twayihariye hari iminsi twayihariye inama ikintu cy'ambere burya muri ubu buzima guca bugufi kwicisha bugufi ukumva ko nyine ariwo uri hasi mu bantu bose nicyo kintu cyambere kuko igihe kimwe utazi uzamurwa mu gihe cyabyo kuko guca bugufi bijya nicyo kintu cyambere bwo twabwiye abanyarwanda aho bari hose bagire umutima wo guca bugufi wo kubanza imbere mugenzi wawe kuruta uko wakwishyira imbere Chris inama wo wagira abantu ni ngenda soza inama nitukiringira abantu kwiringira abantu Nzwa kwiringira. Wiringire wowe bwawe kugiti cyangwa? Ari ku munsho akwiringira umuntu n'igihe akavuga ati uyu muntu ufite nk'ikibazo runaka. Hari giye ajya mfasha rimwe na rimwe mu gihe ndameze neza. Ariko ari nk'igihe wowe bwawe ugomba kuba wakushakamo ibisubizo. Kubera ko wamenyereye ko umuntu ajya gufasha sometime. Bikaba ngombwa ko akudeseva cyangwa se atagufasha akagutengo ubwo rero umuntu dukurikiye namugira inama yo gushaka uburyo yakwishakamo imisubizo ubwe ku giti cye akareka kwiringira umwana w'umuntu kuko anytime twebwe abana b'amana turahinduka njye Serije nshobora kuba nakwemereye ko turi bukore gahunda iyi ni tukanabipanga tukabyuzuza ariko igihe cyagera wasanga telefone nyikuyeho abikoze nyine ubwo nyine ababikoze agufashije nk'umuvandimwe cyangwa se nk'inshuti ariko mu gihe utizeye ko yazajya bikora buri gihe wakwishakamo ibisubizo kuko kwishakamo ibisubizo nicyo kintu cya mbere cyagufasha kuko komeza kwiringira Serije cyangwa se Kigeli cyangwa se Chris ntago ibyo bintu birama kuko nyenshi ura kubyuka ugasanga nanjye ubwanjye mfite ibyanjye bindemereye washira ibyawe ugasanga kuri Kigeli yavuze ngo Kigeli yabwiye abantu mwicishe bugufi waca bugufi imbere y'umuntu wakwishyize hejuru yakwiyemeyeho cyane rwose ukituriza ukabyakira nkoreye icyo nkore ni cyo nkore si umusubizo ubona ko rero Ubwo se ukanyemeye nko kwitwa umwe ngo amagara wenda ubizi ko twaduftanye gahunda ya kabiri ntumwitabye kwa duftanye gahunda umunsi wose Inama. Musoza bana mwumvira ababyeyi. Ababyeyi n'ikintu gikomeye. Bana bato. Bamwumvira abateye awuza. Nimba hari ikintu gifasha mu buzima. Nimba hari ikintu gifasha mu buzima yaba se yaba nyoko mwarakuranye mwarabanye yarakureze. Ikintu akakubu kikubwira. Uzabicungure. Iyo ukuze nibwo ubona ko ari ingaruka. Cyari ingenzi. Mwabana mwe rero. Bana bakiri bato. Ngo bana b'u Rwanda mvira umukuru w'igihugu namaze iminsi avuga mu mazi maze kuguma sigaye mu cyumba ukumva
ndagira ngo rero umuntu mutumvira mukuru w'igihugu nk'abana mu bakiri bato bana b'u Rwanda cyangwa se mwa mwana uri mu rugo ntibubyaho byati ikintu cy'ambere kizagutunga ni ishuri biga ku ishuri cyo kintu cy'ubuki kujyanye cyane ngiye kwiga niba bwa ati mwana ku cyumweru njya gusenga akari mbaje gatwisha mu ku cyumweru njya njya kwiga nzajya nditanga icyo kintu rwose niba bwa ati kwa gatanu ijuma njya gusara ibyo bintu byubahirize urumva wenda amadini si ngombwa ko tuyitaho ariko gusenga gusenga umuza musanzwe waba uri umukatolika waba uri umusilamu waba uri umuyehova waba uri umudiva waba uri umwangirikani byanze bikunze ntabwo bibura ikintu bifasha ikintu cya mbere bikunze ntabwo bibura ahubwo biragifasha nyine hari ikintu bifasha ikintu cya mbere bikunze akizi ikigare gusenga birabirinda ikigare kuko nk'umusilamu usenga kangahe ku munsi kristo gatanu ku munsi waba usenga gatanu ku munsi ukajya mu kigare biba bigoye cy'amasaha ane atanu waba usenga gatanu ku munsi ukajya mu kigare biba bigoye umwana w'umuntu ukora ibibera muri korari abura kujya kwirepetera ngo arajya mu kigare ijwi niyo agiye kureba maci ajya kureba ariko avuga ati turarepeta saa kumi kandi n'igice cya mbere icya kabiri ndaza kuba ndeba rezilita niko bimeze kabisa neza pe niko bimeze noneho abari mu bize mariya abari mu bahire bakarisa bati ikintu cya mbere mu abana bumvira ababyeyi abasaveri cyangwa ikindi kandi mu abakozi bumvire ba bosi banyu aho niho hambere ugomba gutinda umukozi w'imwitaho wumvira bosi ibintu byo gupyeta ntabwo byabura ku buryo wagusigira inoti y'ibihumbi icumi yo guhaha ugahisha nk'umunani bibiri bibiri ugagishyira ku mufuka ngo icyo cy'umuceri ni debare ugomba kuyamusubiza gusa ariko ni ikosa rikomeye gukeka cyane ugomba kuyamusubiza kandi ubundi kandi ibintu nk'ibyo birakura cyane nko kwiba cyangwa kuriganya kandi biranakura none birakura utangira gake gake umupyesi wa desa ejo keta senyisa kandi iyo ugenda uzamuka niko bisanga ugeze ku icumi uvuga ngo nayatane yose ibaze umubyeyi ibaze ako seri urumva icyo kintu kigera avuze ikintu gikomeye mani hari umwana muri famiye bajya bamutuma amandazi wenda nkuba agiye nko gufata burekifasiti mu gitondo bateka twigurira amandazi ibyo imikati tubiri indazi bivugiriza hariya umupeti nko bitaga urukundo aho ukagenda akasagura akaba ibyanjye ngenje ndirira mu nzira tisinyaho kutaribuza tigatiriye we yarazanaga amandazi y'abandi yose yuzuye akurikiye avuga ati ngenda ntaririye abantu ngenda ntaririye hari ikindi se nisiga amavuta yeya akaza avuga ati dore singaya amavuta se singaya ngenda ndirire mu nzira ariko kamara yanjye we gusa mukwita ikintu gitangaje uko iyo muhuye ari umuntu wo kujya inama za buri munsi ati ibintu turimo gusa we yaje kujya iwawa avayo nyuma araza ariko ari mu bantu abonye bavuye iwawa bagahinduka abantu bamwe bakubwira ati yari afite no gukora ubukwe by the way ariko bakubwira ati abantu nimba hari ikintu cya mbere kigora mu buzima ni ukwirengagiza ikintu wabwiwe kandi uzi ko kizakugirira akamaro ukifuza kuzagikora waragitaye warakirenze umwana murumva nk'abarabwiye hagati y'ibintu urimo kutiga arangije segonderi bibiri na cumi n'icyenda kandi agomba kuyirangiza mu bibiri na cumi na rimwe urumva igihe barataye bana mwirinde ibigusha abakabakosoye mwino minsi ariko nabonye ku mugani icyo kintu fireman narakivuze kera ariko ubu niko bimeze abantu bakuru na mwitonde murimo muragusha abana barahari kandi bagakwiye kugira umwana inama cyane kora umwana w'imyaka makumyabiri n'umwe bashiki bacu bimeze bite umukobwa ari kumwe n'umukobwa w'imyaka makumyabiri n'umwe ari kumwe n'igipapa cy'imyaka mirongo ine atasiyo rero aho rero niho ubera aho niho rero ibintu bibera akaga inyarugenge ntabwo byoroshye ntabwo uzwa kera njyewe kera nakuze ngende umwana aratashyaga kera iyo nabaga nzi ko ntatayeje ndi gukina umupira w'amaguru nkabona umumama w'umuturanyi nihitaga nibuka ko ngomba kujya gutya nagiraga ubwoba kwa ari buze kubivuga cyangwa se nabwo ntagiye kurepeta nabwo muri korari nagera muri korari narepetaga cyangwa nabwo ntagiye nko kurepeta muri korari ukumva nabona nk'umuntu muturanyi utari mama uyu wenda nk'umwarimu wo muri korari nawe watwigishaga muri korari de dumaje namubona ntagiye kurepeta nubwo ati noneho ishyano rirangwiriye arangije karabaye ibintu bimbere ariko umwe no minsi
ariko mwino mwiza ah mwana abandi so amugiye nabi sokare ibintu bikuru naga kumwe aba gore mwiranwe mukuze naba gore barimo gore amakoso akamva bavuza ati yewe nako je namu njanigira mu jeune ubuzima bita ikintu cyambe gituma ubuzima buba bwiza harimo icyo bita kumva no kumvira iyo ukiri mutoya iyo wumvise ukanumvira bitanga ishusho nziza cyane hazaza ha ko mugwe mwana w'umuntu minsi no minsi biragoye cyane kwera ko ibi ibiyabya byabye byinshi cyane cyane rwose urumva akenshi biterwa biterwa urebye n'umuvuduko igihugu cyacu kiriho iterambere muri rusange usanga hari abashaka kujyana nawo kandi batafite ubushobozi uvuga ngo reka nk'urugero uvuga ngo nk'umwana wo kwa runaka mu rugo rwifashije ashaka kubaho nk'umwana wo mu rugo rundi ariko rubisumbiyeho ubushobozi ugasanga ahantu bipfira rero uvuga ngo kuba ushobora kuba uturuka muri famiye nibyo itifite idafite ayo mikoro idafite aho ikura ariko kavuga ati nubwo tutava muri famiye ikomeye cyangwa se ifite ayo mikoro njyewe nzagerageza uburyo bwose njye mbeho nk'umuntu ufite amikoro ugasanga uvuga ngo ugasanga nibyo nanditse navuze ati bashiki bacu ugasanga nka mushiki wacu bashiki wacu barifuza kuba mu buzima bwiza uvuga ngo nimba iPhone urugero 14 Pro isohotse max ikaba iri kuri miliyoni 1,500,000 urugero kandi nta kazi afite uri kumva byibura unavuga ngo avuga ati nzana savinga ninabura na make mbona umuntu washakiye abe yanyongeye make hoya afite zero kuri konti na momo ye n'ibibazo ariko azi ko ari umuntu uyafite agombe rwane kuri uwo muntu amugereho cyane hari akantu Kristo yavuze mpita numva hari ide ije ababyeyi ntibakibona wa mwanya uhagije wo ariko ntabwo mvuze ngo none se akazi karakorwa kugeza saa mbiri z'ijoro ntibishoboka uvuga ngo reka seri wagakora uraburamo iminota 30 yo guha abana umwanya 30 mu cyumweru cyangwa umunsi umwe usiga iminota 30 ukaganira n'abana ako seri uziko buriya uko umwana utamuha tutabeshye uko twakuze waraganizwaga n'ababyeyi seri ibyo byaga bimeze urabizi ibanga rya meri yakoreshaga eba nagusigiraga imirimo kuva mu gitondo kugera ku rugo ntunyeganyege kandi uva kamwe ku kandi uva kamwe ujya ku kandi ku buryo noneho wozaga n'ububido kumva busa neza urikumva ukabusubiramo ukabusubiramo kuvoma ukaza mu bido ukamara koza ububido kwa gatandatu bw'ubwo ukamesa ukamara kumesa ukajya ku munsi urije kuva kuri peta urikumva ukaza ugakina gato uri kuzi ko bwakwira ko tuzakuma inebyiri uhita wibukana ariko nk'icyo kintu yakuganizaga kuganira mu gitondo ku cyumweru ecole de dimanche irageze bavuga ngo ecole de dimanche uhita ujya materano ya mbere uva materano ya mbere aya kabiri ya tere urukumva uva ya kabiri ujya kureba maje ujya kurya uva kurya ujya gusura babatante kandi ntabwo nimwatindaga ko mwabaga mufite nk'amadevuwari amadevuwari muri bukore kandi mu gitondo ugomba kuyarometa ntabwo byabaga byoroshye gusa umwanya wo kuganira n'abana bagakwiye kuba uba mwinshi Maratoni, hari igihe utaha wenda nka saa kumi n'ebyiri kugira ngo unaruhukemo uwo munsi rero niwo umubyeyi akaba yafata akaganira n'umwana ikiganiro cy'imikino ze twakigize inama zo babirancije se oya ni ukuvuga ngo ni ide tuba turi kumwe ababyeyi benshi ni umunsi w'umuganda cyane ababyeyi bari mu rugo abana bari mu biruhuko abatabonye umwanya wo kujya mu muganda bari mu rugo n'abana bari mu biruhuko bari beguka bibuze Patri n'abana bari mu biruhuko bari mu biruhuko niko kanya ko gutanga ubu bari BTN irakunzwe irakurikira niba twumve ababyeyi baryamye kare barya saa kumi wowe
ngo babegutse samuraye Ese birafunga uyu munsi birafunga uyu munsi ku isaha ya ahubwo uyu munsi rero birabari hatari ino weekend ya nyuma amakuru aba yagiye yageze mu makrab cyane babwa ati ibintu amakuru yamenyekanye bagisohora inkuru bagisohora yero pepe cyo bita inama ya minisitiri iterana ariko nubundi ariko se nubundi sa munani na saa kumi n'imwe na ubundi niba bavuga ngo dukora amasaha makumyabiri ikintu umuntu aba yarigarura kuko njyewe nk'igikombe cy'isi cya 2014 cyabereye harya hehe ndumva ari sinuka Brezile cyabaga mu gitondo njye mace Cote d'Ivoire ndabyibuka hari ku isaha saa cyenda n'igice ubwo ukuntu umuntu aba yari kigarura natwe Cote d'Ivoire na Korea Cote d'Ivoire itsinda ibitego bibiri kuri kimwe Chris Boni yitwaga nde Wilfried Boni na ba Serge Aurier bakiza Jervinho njyewe urikumva iyo match nayirebye kandi mu gitondo saa cyenda kabisa mu gitondo ruko kujya mu isabato naremende urunigaga mu badi naremende ahunyiza rero n'umuntu w'icupa Satanu areta ashaka ukuntu abona umumotari bagiye bafata amabyeri bagiye kuyaparikana mu rugo bayabona akabuki bapurapinga ubundi bakamugitondo ewana bapurapinga bagahera ku wa gatanu kugeza ku cyumweru nimugoroba ku wa mbere hanyuma rero ikigo iki ni ikiganiro sports zero gasunduka ngo twebwe dutangiye ku mafaranga atatu tugomba kwirekura na muganga nizere ko abanyarwanda mwagiye mu muganda nizere ko ari cyo kintu cya mbere mu itaye yo kurusha ibindi hanyuma rero uyu munsi tufite ibintu tuzo kugenda tuganira ariko tukabwira ko turi kumwe na Ji Yasana mu gakombe Ji Yasana mu gakombe kabaye mfundura reka mbe ndetse kano gaji ngiye ngo ngezemo hagati nibwo koko akangarura kugarurira kuko kamunaji ya ji rero yasana yasana mu gakombe kugura amafaranga 300 ikubiye mu bwoko bune arikozwe muri pombe arikozwe mu icunga hari nikozwe mu mwembe zo gukoresha turo zo steranye amazi kwisteranye bitongeramo inkeri ku bwoko bwa kane ikindi kandi nuko amafaranga 300 hoteli Spain marché amaduka amakioske amakantine bose waza kuba uziyasanga nyifuza kurangura amaga kuri 0 7 2 13 0 4 turi kumwe na Gorilla Games Gorilla Games ni mugoroba umuntu rwose washyize amafaranga ku ikipe ya Chelsea yariye Real Games Real Madrid yamarucha ari Nasri ni mugoroba ari shuba diru nyinshi ahubwo Nasri ni mugoroba abantu nawe ubitatse mu captain match iri kurangira yarekuye icyo bita umuriro ngo nawahiye ako aramutaramo Kasure Suleiman twavuye muri Kigali Pele ambwira ati asigaye amakipe atatu muri amakipe atatu hari harimo Chelsea na Real ubwo urumva ko zo zabirangije hari imwe rero naramera uyu munsi muri tureba na match ya Cyovu wigaragaza cyane ni muzima kandi abantu bose no bita kagabo karizi yose kagabo karizi yose afite na group ahari ntabwo yabura ntiyabura ntiyabura ni inshuti yanjye ariko rwose none bababwiye ati Bijou de Super Bijous. Il y a groupe qui est venu au Mbita. Oui, Wassanga, Avatar, Bijou ni muzima. Bijou ni mwanaliste kandi atanga shwa diro mane. Bijou sha bagwa shwa diro kabisa. Bijou ni muzima. Uguri bipa. Bijou ni muzima. Ubwo kagabo rero kanijusi na Kasule Sulaimani. Mukanya ku isaha isaha cyenda muri Kigali Pele Stadium mu bigaragaze rwose ko nabizi bari amafaranga menshi. Oya kasana baze kukagura kuko ifaranga ninjoro zari nyinshi. Ifaranga zari nyinshi. Oya aragura nyinshi. Ese nanywa kamwe kaka kamwe se kambumba. Sanzi wanyu amafaranga 1500. Baruca abana. Muri Gorilla Games rero n'umukino ni imikino myinshi igiye itandukanye kubera ko umukino w'ikipe ya Manchester United ndetse n'ikipe ya Nottingham Forest na uriho. Ikipe ya Arsenal ndetse n'ikipe ya Fulham uriho. Imikino yose rwose iriho. Kabaye kandi odds ni nziza.
Shore ni mu kipe ya Chelsea na Luton Town, ni mu kipe ya Las Palmas na Real Sociedad, Celta Vigo na Real Madrid, ni kipe ya Leipzig, ni kipe ya Stuttgart, ni kipe ya Nantes, ni kipe ya Monaco. Zona mashuwa diri yose mu gikombe cy'isi. Zitange nk'eshatu abantu bagiye muri Gorilla Games. Ufaransa yari kubiye rimwe n'ibice 2024 gutsinda ikipe y'igihugu ya Canada yikubiye kabiri n'ibice 2 mu gikipe. Ya muri basket? Naho ari mu gikombe cy'isi. Ikipe y'igihugu y'Abadage yari kubiye rimwe n'ibice 2025 mu gihe abayapani bari kubiye 9 n'ibice. Tanga shuwa diri z'uyu munsi. Nk'amakipe nk'atatu. Arsenal gutsinda Fulham. Rwo no rucabana kuko Arsenal imaze imyaka 12 idatsindwa na Fulham cyane na Nottingham Forest kwinjizanya nani na Nottingham na yirabirya kwinjizanya Nottingham irabirya na imaze imikino 12 itazi gutsinda Man United kuri kuva mu fana wa Man United turi gutanga analysis nyine ariko ukunono attention ukuru Brighton of West Ham United Brighton double chance kwijizanya double chance gutsinda cyakungana nabiye kwijizanya yena nyitanze Brighton double chance Bournemouth na Spurs ahubwo aho ngo kwijizanya aho kwinjizanya yo waje wadira Spurs yo kutsinda Spurs yatsinda hano Premier League ko ntajya nyizera shiramo kwinjizanya tuto namira yashwandara cyane Paris Saint-Germain ntibarabona insinzi imikino ibiri ishize Roma yatsinda Verona. Uri kwizera Roma? Nimuyizere. Roma nimuyizere. Roma uratarutse. Roma uratarutse. Atari predict. Roma shadrizo muri Premier League nta. Nanjye nayitanga ariko ikubiye gake. Man United Nottingham Forest. Man United nayitanga. West Ham no Man United Nottingham Forest yatanze. Yes. Nje natanze wini kuri Man. Brighton na West Ham natanze yes. Brighton na West Ham, Brighton double chance. Utsina cyakunganya. Spurs gutsinda. Brighton noneho iri no mu rugo. Ahubwo ino ni wini ya. Ni wini iraho kurayo. Imaze imikino ibiri kubita 4. Munsi ya 4 ya bitatu ni muvugana. Nyo ngo Gorilla Games rero kandi double chance. Ba Mitoma baraba kumanuka. Aba manuka cyane. Aba Daniel Ibe. Gorilla Games ya katomo ko wundi hanyuma ugende we bet nyo kuri bicho byo tarukana. Nyo ba bet builder ashobora kuba wagenda ukafata ipari yabo imwe ukayishyira ko ugafata meto meto ya tarukana. Ariko ara kuba kimwe cyo 200. Uragira no kuri weekend jackpot urajanditse GG jackpot cyangwa se uwitukirika kuri play now wundi wasanga weekend jackpot ndetse na monthly jackpot. Monthly jackpot tero no buryo bwiza bushobora kuba bwatuma urya amafaranga menshi kandi washyize amafaranga make hanyuma rero ni uburyo bwishyira amakipe 16 uraza guhita uyabona amakipe 16 rero uyabona uraza guhita ukora predictions za amakipe yose z'iyo mikino yose imikino 16 ukore predictions zo ko iyo mikino izagenda nibihura uko iyo mikino yarangiye washyize amafaranga 500 mu gihe kingana n'ukwezi uraza kwirira miliyoni 60 ama we gatsi nge nashyizeho ariko ntegereje cyakoze izo miliyoni nzibonye ari nibwe na bimwe nayo arumuntu ahise avuga ngo sinjya gukora iparisi arumuntu ahise avuga ngo ahita yishakira umukobwa ngo utoboye izuru aho nyumvira atararashize amafaranga atashyira buriya oya ndavuga hari igihe amafaranga ashobora gushyira for time cyangwa agahita ashyira ako kanya ariko umwana ntabwo yarya ayo mafaranga miliyoni ni menshi mpamvu namusubiremo umwana avuze oya uko yaba ameze kose miliyoni 60 nubwo yabatoboye umuntu Kigeri reka babwize ukuri miliyoni 60 ariko razi Kigeri nubwo yatubuye miliyoni 60 ariko cyari kumva ngo kumva n'udufaranga miliyoni ni ubuzima aho bagukuba 60 buri muntu to gutanga tipu nubwo atanga tipu miliyoni 60 ari amafaranga menshi ariko menshi mukina muza mukina tuza dukina ni ukuri ko marasi y'umubeshya miliyoni 60 zirambitswe aha ngaha ku meza hari ibintu mujya mukina nabyo nyamara umuntu rero umukobwa we wese yivugira ati ikintu cya mbere nyamata mu gihugu hose ikintu cya mukobwa wese yivugira ati ikintu cya mbere itoboye izuru kandi nzigeretse wowe nuko uhita uhita ugura inzigeretse oya ndavuga nyine ayo mafaranga ari kugenda nyine avuga ibintu byavamo ibintu birimo bose ubwo nkawe yabonye agenda bita Kigeri tugenda mbabarira windondogoza Chris abo bahita bigura urusengero ukuri umuntu ko yahita bigura sembare ukigura senti gitaro gahita bihera impano bakorari kavuga ati n'ubundi insengero zikaba nini hakajyamo amaka
ama prafo meza cyane sound proof ikaba yuzemo imeze cyane ubu ngo Kristo none ugita yiburira umusigi takawagura na wamenye gafasha nabana bababaye benshi ndi nugita njye kubuka ikigo kimpfubye cyabana bako muhanda ari ndirimbo ya Bruce the First na Ken Keshat hamwe na Kivumbi utangiramo kakana akavuga ngo ngo icyo tuzi cyo nuko Imana ngo irebe aho turi kakana ko kumuhanda kaba kababaye anako bintu bibaho mu makuru yacu imikino rero katuzi twataka twerekeze muri Rwanda Premier League rero irimo irakinwa ku munsi wa kabiri kumugoroba ikipe ya Gasogi United yakinaga n'ikipe ya Muhazi United umukino uza kurangira ari ibitego bibiri ku busa n'umukino wa mbere w'umunsi wa kabiri wa shampiyona muri Rwanda Premier League n'umukino wabereka kuri Kigali Press Stadium isaha 12 ikipe ya Gasogi United ibona amatatu yayo ya mbere dore ko ku munsi wa mbere yatsinzwe n'ikipe ya Rayon Sports ibitego bibiri kuri kimwe hanyuma rero mu ikipe ya Muhazi United ifite umutare mu kwera ku mukino wa mbere iragaje n'ikipe ya Kiyovu Sports Chris niki wabonye gitunguranye gitangaje ku ikipe ya Gasogi United ikipe ya Gasogi ikintu nje gitangaje nabonye abantu cyangwa se kidasanzwe nuko ari ekipe ifite abakinnyi bashya ariko bari kumenyerana vuba bango nuko ngo automatisme yabo irihuse nico kintu nabonye ku mugoroba rwose muri ekipe ya Gasogi United muri make hanyuma muri rusange kigeri n'umukino wabonye ko uri gutanga isura mu gihe kizaza ese tugiye kubona Gasogi nziza muri no shampiyona ishobora kuza gucalenjinga ama ekipe ese ni Muhazi nziza na tugiye kubona ishobora kuba yazatanga akazi mu gihe izaba yakiriye cyangwa se yanasohotse nyuma yo kumenya n'ikipe ya Kiyovu Sports muri rusange duyishusho y'ama ekipe abiri muri rusange ishusho ya shampiyona Rwanda Premier League 2022-2024 urebye Gasogi yari yubatse yaguze abakinnyi b'ingenzi izakenera cyane cyane n'urutayizamu bakuye n'ubundi muri Muhazi bamwita Cedric Risere Risombo ubona ko ubusatirizi bwe yari kumwe na Jumeko ndetse na Maripango hari ukuntu bamaze guhuza rero inyuma yabo bafite uriya moderi bakagira Hakim Amisi wanatsinze n'igitego bakagira Idrissa ubona nyine hari ukuntu biryoshye barakina Gasogi ni ikipe ubona ko n'ubundi gukina mu kibuga irarunoza pe ukabona ko irakina koko igihari rero nuko Gasogi United attention ku mekipa zahura nayo cyane cyane nayo bizizahura hano Kigali cyane cyane izo twakwita nka bottom 8 ari amekipa bari mu munani za nyuma wende z'imbere APR Rayon Kiyovu AS Kigali Mukura ishobora kuzajya igorwa no kubona amanota kuko ni ekipe ubona ko zisa nkaho zifite intego ziri avance kuza Gasogi ariko izi ekipe ziri munsi za Bugesera za Musanze kugira ngo zabone amanota kuri Gasogi kandi Gasogi ariyo azakiriye bizajya bigorana cyane cyane tunabikubimirije kuno mukino wa Muhazi ubona ko Muhazi yariteguye yarije muri uwo mukino ifite iyo morale ikibuga cyo yari gukiniraho nicyo yanganyijeho na Kiyovu Sports weekend yari yabanje urumva yariri hejuru mu gihe cyo Gasogi yaratsinzweho na Rayon Sports urumva yari imeze nk'aho Muhazi imeze nk'aho iri hejuru ariko mu kibuga twabonye ishusho itandukanye Muhazi imeze nk'aho efficacité yabo imbere y'izamu gushaka uburyo bari buze gutsinda ibyo bitego bimeze nk'aho byagoranye biza kurangira rero Gasogi iyo iprofesa amahirwe n'udukosa twagaragaraga muri defense ya Muhazi United ibabonamo ibitego bibiri byanatumye Gasogi izamuka mu by'ukuri boostinga bikongera imbaraga Kensi imikino ibiri yatangiye ameze nk'aho yakiriye anahagiye gukurikiza indi asohoka ni morale nziza yajyana noneho mu ntara avuga ati ndajya nshaka inota rimwe hanze atatu mu rugo rimwe hanze cyangwa n'atatu biramutse bikunze n'atatu mu rugo akagenda yavansa n'ubundi ku ntego ze muri rusange kugira ngo azagere muri ya myanya n'ubundi shampiyona aba yaratangiye ahiga ine ya mbere muri shampiyona kuko aho ndumva Rwanda Premier League yaziye ntabwo amakipe azongera guhembwa ari imwe gusa yatwaye igikombe hari ukuntu amakipe ane ya mbere azajya abona ku mafaranga aturutse muri ligue bitewe n'abafatanyabikorwa bagiye kuzamo byose bigafasha n'ubundi Gasogi kwiyubakira indi sezi ikurikira itesha umwanya iba yabonye Chris wowe
urabona izi kipe uko ari ebyiri nkuko kigera bivuze urabona ari kipe zishobora kuzakangana n'ima ekipe ari hejuru yazo reka ngembere kuri Muhazi United game ya mbere bakinana na ekipe ya Kiyovu Sport ni ekipe mu byukuri urabona ko iri kudomina ekipe ya Kiyovu Sport yaba ari muri Mediane yaba ari ku bakinnyi bakina ku mpande za Muhazi United wabonaga ko bari kugenda uwo bita Kanavaro ari kugenda gorwa ndetse n'umusore bita Timbo wabonaga ko byana cyabona ko na match isa nkaho ya murenze bitewe nabo winga ba Muhazi ni ekipe mu byukuri ubona ko bari compact bakina style de jeu kubaka bahereye inyuma ni umuzamu Aman ugerageza gukinisha abadefenseri be ukabona ko ibintu byo kuransa atari byo bihutira cyane ni ikintu bifitemo cyo kubaka bahereye inyuma ukabona ko rero si ama equipe menshi hano muri no championnat yacu y'u Rwanda ahereye inyuma akina je kuvuga ngo bubake bakine tik tak bapasanye bakreye oya ahubwo kuvuga ngo ni baro iva mu defenseri akareba uburyo yagera ku mediateur yateranshe mu mande atayirasa kubataka ariko bitandukanye na ndi makipe nako na Muhazi navugaga Muhazi yo ni ekipe ubona ko iragerageza muri build up ikubaka bagakina bagakireya hanyuma Gasogi United nayo nyigiyeho gato Gasogi United ni ekipe mu byukuri muri Elema yagigura byibura nabakinyi yazanye noneho bakinaga aho bavuye baba aba babanyamahanga bakinaga bazanye umurundi ukina muri equipe nationale ku numero 10 muri cyane yarakinye moderi Akbar bafite umugardie akina mu makipe matoya ya Cameroon n'umugardie nako mu byukuri mu bagardie bagwe ino ngunduri amakipe yagoze gwe no sezo we no wamusanze yene bona kunze kubanyamahanga pe n'umugwe ni muzima cyane hanyuma Gasogi United nayo nari n'umumuje kubakinya kuri nyuma yagoze no kwanga gukora effective ifite incyashya ubona ko arabakinye pe bazatanga umusaruro byihuse bitazanagorana bikongeraho babakinyi bayo beza rifite ba marpangu batagiye kongera uyu musore ya Idrissa Nitegeka kongera Hakim umusore ruti rutari ko umuhanga yafite boro ntagapfa kwitakaza bakinyi beza muri Rwanda 23 y'u Rwanda kongeraho Jumeko Maxwell umwataka urumva ko bafite byibura bigs navuga ngo bafite ikipe yibanze y'abakinyi bafasha urumva ko rero challenge uyu mwaka aya makipe abiri ama ekipe yose bazahura nayo uzabibona reka nongere subire kuri Muhazi United Muhazi United yanganyije na Kiyovu Sport ari kubona ko ya dominye Kiyovu Sport ubona ni ikibazo cya finishing ako na Kiyovu yego nti hari iriho ariko none turebe ariko cyatweretse na nimugoroba reka turebe nimugoroba mu byukuri abantu bose bari mu stade twa turi kumwe kuri stade wabonye ko ni Muhazi yakinye gasogira tsinda ariko ibi nibibara mu mupira w'amaguru shirafire atataboneke ubundi uzambwe kuri tebe ari nayo ambition ya KNC gukina resulta kuruta gukina ese Muhazi ese Muhazi nuko ifite umutoza mwiza se nuko ifite abakinnyi se bashaka kugira ahantu bava naho kugira ngo bagere Muhazi iki kintu kiri mwimikino ibiri tubonye muri kubona kigera ukubona biri guterwa n'iki ruremesha ubundi style ya ruremesha umutoza uri buze uri bukine arakina arakura agakina wenda bikamwangira bitewe na kuko urumva ruremesha ntabwo ari umutoza watoje cyane muri ino myaka yavuga muri ano makipe manini yatoje mu makipe ameze nk'aho ari mato izina za gore zikizamuka za Rwamagana City ugasanga ari muri ayo makipe ari middle class ugasanga wenda urwego rwa adversaire ruramuganje umukino we ntugaragare cyane bitewe na resulta zibyavuye mu ariko ruremesha n'umutoza no mu mitoreze ye n'abakinnyi batojwe ruremesha ari kubwira ati n'umutoza utubwira ngo reka baro iflowing igende igere ku muntu icyo ngicyo rero gituma abakinnyi bubwaho baza kuko bavuga bati umutoza yatwemereye gukina ndaza gukora ibyo nshaka aramyo liberite systeme ze ndaza kuzubahiriza ariko nayo nkine n'ibyanjye kuko arambiye go ahead arama ubwo burenganzira bwo gukina ibyanjye hari abatoza bavuga ati ndashaka ko mukina tactique yego nka ya men zerifani ati ndashaka ko mukina tactique niba ari ugufunga zone mufunge zone
ibintu ekipe neza ije kutwataka mufunge zone niyo twatatse mukine mu mamie place mumeze ngaho mwarekuye imyanya mutange free spaces mubona ukuntu muza gukinamo izo ni tactique ariko remesha kugati twe tashaka kudukira umupira yaba yo dufite baro mureke baro igihe ikigano remesha cyangwa ikigano bakiriza bafite ari kumwumva no se se wire kritiye se niyo wire kritiye dikubaza ikizana uremesha ikizana akaboko k'umutoza tuko ya karimo kuko ariko efficacy y'abakinnyi kugutsinda kugira ngo abone icyo gitego ntabwo turabibona neza ari nabyo bituma muhazi irakina ariko n'ukizana umutoza ya nunganiye kigeri nubwo ngo urabibona ko no muri build up e equipe ikina ubona ko nyine bakina style de jeu imwe ubona ko ari ibintu babitoza mu myitozo ubona ko atari ibintu bapangiye kuri match ubona ko binafata igihe babyiga si bibagwirira afite ikibazo kuri rutayizamu afite kapiteni wambara nimero 10 w'umurundi sumu finisha mwiza ariko yaba umwe mu bantu bamufasha abonye undi mwataka bafatanye kuko na nyuma y'umukino tuganira agana n'itangazamakuru yatubwiye ko bishoboke cyabimushobokeye akabonana undi rutayizamu byamufasha ariko anatanamubona aravuga ati aratubwiye ati ngiye kugenda nkusore noneho turakina nibyo abantu bose bagataba bavuga ati muhazi ne equipe irapasanya adversaire wese bahuye ya mudominier ariko ikibazo cyo kuba tudashira file tudatera mu izamu ngiye kureba uburyo ngiye nka koca nikosora ariko simve kuri wa mwimero wo gukina baro ngo mute ngo kwera ku igitego cyabuze igitego kiraza iyo igitego cyubaka kandi kiza buriya kigeri na Serge kubona equipe igerageza kuba ikreya ikanagira n'imbere y'izamu buriya ni ikintu cyo gushima cyo kintu ni ikintu cyiza cyo kubakirwaho yego cyavaho iyo tape kuba urabona nibyo ndubaka ngiyageza kugenda imbere y'izamu ese noneho mugengeze imbere y'izamu ni gute noneho ayo mahirwe yo kugenda imbere y'izamu nabyaza umusaruro no gukora kuba winga no gukora kuba striker biwe umundi ekipe kazajya ari nacyo Muhire Hassan kuri ya match ya mbere yego ameze nkaho yashinjaga abakinnyi yabafite abakinnyi ariko nyine icyo kintu cyo kumubyo oya ntabwo yavuze ngo mfite abakinnyi bivuze ntabakinnyi mfite ya yavuze ko ama profile barangwa Patrick aho niko abataka bera ati ntabataka mfite interview abisobanura gute yaravuze ngo ntabataka mfite arangije atajya kuri profile ya buri mukinnyi yagomba kuvuga ati abataka mfite sibonje nifuza kandi rero babiguriye se kandi yarasabye press baka Rayon Sports ikamumwima ibaza ariko ako gusumata kumva wenda ni ingingo yabije mu yindi ariko ngira ndi kuvuga ukomeje kuri rwamagana yego icyo nshatse kuvuga ndavuga ngo no kuri Muhazi United ari ugira abakinnyi profile zabo nizibashe gufitinga mu mikinishirize yawe oya mikinishirize yawe ukaba ufite uburyo aripanze kuko niwe wabizanye yego ahubwo urwego rwabo nirubashe kukugeza ku musaruro wifuza yego icyiza rero kibiki gusha guha amahirwe bose guhindura umuvuno cyane cyane muri sisiteme zo gushaka ibitego ukagerageza na bariya bari kuri bench no sticking cyane kuri abo ngabo urubanzamo ukareka ko kuri bench hari ikindi gisubizo cyahava yego ari cyo kintu rero ruremesha agomba gukora ku mikino ikurikiye akaba yabona resulta imwe cyangwa iyindi kuko ndumva nawe imikino ikurikiye araza kuyakira yarasotse kabiri akareka ko byibuze ingoma hari ibyo yageraho biruta ibyo ngo ni nota rimwe mu mikino ibiri aratakaje aratakaza nuko 6 ngiye wakuye hanze nta kintu nta gihombo numva oya ririmo urumva seri Kiyovu urimo wazi kuri gasogena Kiyovu ariko nanone ukareba ariko se muri demarage si byiza ariko kuri gasogena banzure cyo none se seri bamwe n'amakipe akomeye ni seri jena ariko nyine araza kuko urumva muri iyo mikino ibiri sari gitegabonye ikipe ziraviwabo hari gitegabonye urumva ntatera mu izamu ni yakesa kuri Kiyovu ni yatsinze no kuri gasogi ntatsinze kandi we arimo arakesa ibitego byinshi arimo aratsinwa uko nk'ubu rwamagana nk'umukino izongera gukinza gukina ku itariki 6 z'ukwezi kwa 9 ikinemo n'ikipe ya Gorilla FC rwamagana izaba yakiriye hanyuma umukino wundi izakina ku itariki 16 ikinemo n'ikipe y'Amagaju nayo yakiriye yagiye
yagihuye ubumenyi n'imikino ibiri ama equipe ameze nkaho ziringa mu gikipe ya Gasogi United Gasogi United zakina ku itariki 22 na andere Gasogi United Gasogi United muri weekend itaha izakina muri weekend itaha ni equipe ya AS Kigali ni Kigali Steel AS Kigali zabakiriye kumva mugizo ngira gukina abarakanye none ngira ikina Kiyovu Sport urumba rero Gasogi aha Gasogi ifite matatu Gasogi hagataho izabona mondi imwe nayo nkuko rwamaga rero Gasogi izatsinda Kiyovu iza ngarebe da nayo Kigali itsindwe na Kiyovu cyangwa se itsindwe na Kigali inganye na Kiyovu uko byagenda kose wende izatsinda Kiyovu kuko zisanzwe zihangana bisanzwe na itsinda ariko kuri Kigali na Kiyovu n'ubwo nzongera mbikubwira hano Gasogi izatsinda Kiyovu tuzaba turi kumwe uvuze ko Gasogi izatsinda Kiyovu Gasogi izatsinda Kiyovu Kiyovu okay Gasogi izatsinda ikipe ya Kiyovu Sport uragoye nta kibazo n'ubundi gutsinda bino nese gutsinda biroroha gutsinda n'ubundi gutsinda bigoye uno mwaka cyakoze uno mwaka Gasogi zaba Kiyovu niba itarajya ku murongo Gasogi zana itera byinshi cyane Chris nawe kigiye simbibabwiriye tuzabireba oya sikusi nubwambere abitsinze rega seri ikipe ya Gasogi United kinagamo ni ikipe ya Muhazi waje kuranya ikipe ya Gasogi United nyine yitwaye neza itsinda ikipe ya Muhazi bitego bibiri ku busa bitego byatsinzwe na Messi ndetse na Maripango ni bitego bibiri byaje kuboneka rwose bitego cy'akabiri cy'Maripango Mari pa gwerega numukino. Eh amaze gutsinda bitego biri mu mikino. Mikino ibiri. Ubwo rero nuko nko umukino waje kurangira ku mbere yuko tuza tukugaruka ku yindi mikino gatandatu kuri cyo butumwa burimo Intracofits butumwa burimo ingufu Gin Limited. Gin Limited ubwoko bw'ibinyobwa 10. Bwa bundi busembuya pano bya mahangova. Oya. Gira kuzasoma ho rimwe wowe. Uzaza n'ingwe mu mugisho mu rimwe. Bajya mu munaza ati inkweto yirukanke cyo bita inyarugenge yambaye ibirenge. Nese abazimwe bose bati inkweto. Eh oya biterwa buriya biterwa. Abazimwe bayizi n'urwego rw'inyobwa. Eh. Nanjye nasaba umutara munanjye muvuganiye rwose. Ko nanjye kuri iyo ngingo yavuganira. Eh. Ase. Eh. Nanjye ntabwo nzimwa ariko reka tuzagerageze wandi. Oya. Ibyo bireke twamamaze ibindi bireke hanyuma rero ubwo ngo by the way ingufu Gin Limited ubwoko 10 Moroyo Castro dufite Medor dufite hometown harimo hometown harimo ngufu na ngufu nyine nyiri ubwite icyo ushaka wari cyose rwose abatama hano barabitsindira hano barazitsindira ibyo mu bitature se eh ntabwo urimo ugomba kubura ugomba kubirimo Oya ugomba kurimo rwose. Aha. Harimo ni kibazo gikomeye. Oya, ndyamye. Ku Ruyenzi. Eh, kamuhanda ari ya kamuhanda. Ibindi tubireke. Ariko ibindi. Eh. Yesuka dukurikira ubutumwa rero bwa Intracofits ndetse n'ubutumwa bwa Ingufu Gin Limited dukurikira ubutumwa bwa Matera Rwanda Form hamwe n'ubutumwa bwa Kigali Vision Sport ubundi tugaruke n'ubundi tugana kuri shampiyona yacu y'u Rwanda Rwanda Premier League 2023-2024 bageze ku munsi wa kabiri. Super Flesh bakuzana ikirungo kitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi ni kirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Hamwe n'uruganda Ingufu Gin Limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangira inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere nyuma yo gukundwa kwizo mwishimiye cyane nka Lady Warage Ingufu Gin Castro Gin Gin G&S Club Whiskey King Vodka Medom na Arabian Gin uruganda Ingufu Gin ubu noneho rwabengeye rikeri izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye harimo New House na Hometown nutegura ibirori bitandukanye ntuzabura iminsi inzoga dore ko ziboneka mu gihugu hose duhamagare kuri 0785 30 81 52 cyangwa kuri 0785 30 29 52 ni byinshi biduha ibyishimo mu buzima ariko nta kiruta umunezero wo kubona abuzukuru ukazabaraga ubuzima bwiza n'amagara mazima kandi by'umwihariko ukabatuza guhitamo neza Rwanda Farm irabashimira imyaka 40 tumaze tubaryamisha kuri matara z'umwimerere kandi ziramba. Mwarakoze kurambana natwe. Rwanda Farm, le paradis du matelas. Rwanda Farm, matera nyarwanda.
Kigali Vision Sport wamukora siporo Kigali Vision Sport kana Kigali Vision Sport abikoneza na Kigali Vision Sport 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 yo ibyuma bya mashimu n'amajezi y'amachief koti y'amagari amabaro n'ibikombe buri gikoresho cyose ushaka cya siporo dusange kumuhima byose turakwambika urenze ku iposta cyangwa duhamagare kuri 0788 75 74 54 cyangwa kuri 0788 49 81 21 na Kigali Vision Sport ambara neza siporo n'ubuzima iwacu muri sanga. Yes, rero natwe tugaruke mu makuru yacu y'imikino agiye atandukanye. Ako tutugaruka kuri shampiyona yacu y'u Rwanda, Rwanda Premier League no kuri 2024 igeze ku munsi wa kabiri. Mu munsi wa kabiri wabasaba babanjijwe n'ikipe ya Gasogi ko twavuga n'ikipe ya Muhazi United, ariko uno munsi hari imikino imwe n'imwe igiye itandukanye. Ni imikino rero irimo Musanze FC bazakurikira n'ikipe ya Bugesera FC. Chris. Nibanze cyane kuri wowe uno munsi. Hacyo bitwaye. Umukino w'ikipe ya Musanze yatsinzemo ikipe ya Etoile de l'Est ibitego 4-1. Umukino w'ikipe ya Bugesera n'ikipe ya Kigali, ikipe ya Barakare, Barakare bakubita igitego kimwe ku busa. Bose cya Antoine Dominique. Ni umukino wowe ku giti cyawe bijyanye n'uko Musanze yubatse, bijyanye n'uko Bugesera yubatse ku batoza b'Abanyarwanda. Numukino uri buze kuba binjiramo n'ubuntu cyane rwose. Numukino rwose uraza kuba kwinjira ari ubuntu. Ni iyihe kipe twavuga ko iri buze kudomina indi? Ese twitega iki muri uyu mukino? Kintu twakwitega muri uyu mukino, uravuze ati n'abatoza b'Abanyarwanda kuri ikipe ya Bugesera, mwe mutanu mundi no kuri ikipe ya Musanze. Musanze ni Abanyarwanda, ni Sostene, ni Migi. Bose ni Abanyarwanda. Sostene, Migi, Imurora na Jibera. Rumva ni Abanyarwanda. Kongeraho na Media Officer we Ingwe, nawe ni Umunyarwanda. Ja Ingwe. Abanyarwanda. So, mvuga ngo ni ikibuga kigoranye cyane ku makipe aba amenyere gukina ku masetitike cyangwa se kugakina ku bibuga byiza. Kujya kwa Musanze kugira ngo ukureyo amanota atatu kanze mitemo mahamagara na dinyo buvuga bigusaba yuko uba ufite bamwe mu bakinnyi bazi gukinira ku yuga bibi abantu bumva ku kano kantu si uko uba ufite abakinnyi babaswa ahubwo nuko ufite babakinnyi bazi kuba bamenye gukinira ku yuga bitari byiza. Nk'urugero ushobora kuba umukinnyi ari mwiza kuri tapipe akaba wunyereza akaba ashobora kuba yatanga pasi uko abishaka ariko numanuka i Musanze uratanga pasi kwere kugakunguze ntago iri bugire ku mukenyi mugenzi wawe ukubishaka. Ubwo icyo Bugesera biri bisaba birayisaba ko n'ubundi nyine ifite bamwe muri babakinnyi bashobora kuba bamenya gukinira ku kibuga kibi kandi ikinjira mu mukino izi ko ivuga ati uyu mukino twaratakaje dukina na ekipe ya Stoke Kigali bari gutangira abarakare ngira ngo reka tubane twakire Eric Dinyo tuganire naho gato. Eric Dinyo waramutse neza. Yego tugwamuge tu live kuri BTN TV mu kiganiro Sports Zone. Yego ko wari wikanzemo ndi kumwe n'umwe mu bakurikirana hafi ikipe ya Bugesera FC witwa Kigeri Patrick ndetse n'uwitwa Chris nawe ni umunyamakuru wa sport. Tugwaye ikaze rero mu kiganiro Sports Zone ngira ngo mufite umukino n'ikipe ya Musanze FC. Ni ikipe ya Musanze maze umukino wa mbere yitwaye neza itsinda ikipe ya Etoile de l'Est ibitego 4-1. Mwatsinzwe n'ikipe ya AS Kigali igitego kimwe ku busa ariko navuga ko mwari mwagerageje. Ese mwiteguye gute uyu mukino mugiye guhura n'ikipe ya Musanze FC? Dinyo ko ahise agenda se ni amahoro. Dinyo aranyanya agiye rwose. Zindinyo Dinyo ngo akuyanze kuze network kandi ngo ngagara nkabana n'undi biri kwemera
wakomeza kutubwira umukino turi kubona nacyo rawe mushaka kumenya telefone navugaga ariko ndabana network navugaga kuri equipe ya Bugesera birasaba ko ya ufata nkaho ari finale kuko utakaje match ebyiri ukabufite ubusa ku manota 6 muri no kuruse kandi championnat y'u Rwanda twabonye ko faza ari byibura bigusaba ko ubukora manota hejuru ya 30 wakuze ya 32 kuba wibyibura uri muri temps fort zikwemera kuba utamanuka urabyuka ko Bugesera kayeze kuri juri na nyuma tuvuga ati AS Do Kigali ni itandika cyangwa ni itsinda iramanu kristanga mu kicoro cya kabiri bi rero kugira ngo birinde ko bazagera ku majune ya nyuma bari muri ibyo bibazo ni barebe uburyo batangiye gukora amanota hakiri kare cyane so nihutishije no kujya nuvuga ngo equipe rero ya Bugesera bajye mu mukino wifatane nka finale ikindi birinde ko gusa ngo kwiyenerva ko ari kintu nababonyeho bakina na Stock Gari hari gimisifuri tagendaga neza ugasanga abakinyi bona bari kugenda bava mu mukino hanyuma kuri equipe ya Musanze iyo nyigarutseho ni equipe igoro wari wese ku kibuga cyayo ifite imwe mu top scorer amazi gutsinda ibitego byinshi Peter ifite abakinyi babahanga yongiremo kakuri mugeni Fabrice ifite na Kanyarwanda ifite Kanyarwanda Bertrand aracyafite nawuriyo Kanyarwanda kugeza ubu nawuriyo kugeza ubu Okay. Azakinira Musanze yamaze kubona ikipe hanze. Hanze. Bitara ariko nibirajya hanze. Donc ntago biri official ariko ntago ariyo no mu myitozo ntago urimo. Okay, gurumva ko byaba ari byiza mu ikipe yisimbuye kuri Musanze. Hanyuma iracyafite abantu wa Valeri nabandi. Musanze ni ikipe nayo. Ariko nundi muri contract yari yarasinye yari yarabimbwiye. Yasinye contract ivuga ko ni haramukageze ikipe mushaka. Musanze ayitumureka kagenda. Anyway, comment kuri ino match. Wenda mbere yuko Chris Asoza ngana wangira ikindi kubaza ku mugani. Kuri uyu mukino w'ikipe ya Musanze n'ikipe ya Bugesera FC singombwa ngo ushyireho comment ku mukino muri rusange n'ikipe ya Hari utuntu two kuvuga duke ndaza kuba ndaza ibibazo biko bikwaza kuri match birahari byinshi. Mu mukino ikipe ya Musanze ndetse n'ikipe ya Bugesera FC n'umukino muri rusange Kipe Bugesera n'icyo ari kwiyamahirwa se wowe n'ukuri kubibona. Nose maze imyaka 4 idatsindira Musanze. Urumva yamahirwa. Ndikuba ikipe ya Musanze bari kwiyamahirwa yo kuba yatsinda ikipe ya Bugesera. Ari muruca abana ikaba na game ya kabiri bishurije ubuntu kuko na game iheruka ya nyuma match retour i Musanze nabe bari bishurije ubuntu binjirije ubuntu abafana y'ikipe ya Musanze ni bayigiriye ubuntu basanzwe batsinda Bugesera n'ubundi hariya ntago ari ibishya. Kongera kuyitsinda rero bafite niyo morale yuko bavuye ingoma barashe etwari ibitego bine kuri kimwe na avantage none Bugesera yo romantari bari hasi batsinze na Kigali baratanda kuba baramutse batsinzwe ino match ya kabiri bahita bisanga mu myanya ya nyuma kandi ari ugutangira n'ubundi nabi nkuko bari batangiye nawe umwaka ushize bigatuma bameze nk'abanashoje nabi bakasira umwanya w'icyiciro cya mbere ku munota wa nyuma icyo nabonye na match icyo wari uvuze amahirwe yo kuba bayaha Musanze bose rwose nta gitunguranye kirimo uretse no kuba iri mu rugo ifite n'abakinnyi beza karite urebye umukinnyi ku wundi kurusha ikipe ya Bugesera guhera mu izamu kugenda kujya imbere noneho ikindi kintu gikomeye buriya Musanze ntabwo abuze abakinnyi benshi cyane mu bakinnyi wavuga ngo babanzamo abenshi nabimeze nk'aho yari isanzwe ifite bitandukanye na Bugesera yo imeze nk'ayinduye ikipe hafi mirongo ku rugero rwa 85%. Urumva icyo kintu rero kuba harimo home advantage kuba ekipe isanzwe iri compacte kurusha iyo zigiye guhura adversaire kuba ari ekipe idasanzwe ibatsindira kuri icyo kibuga ibyo byose ni ibyerekana ko Musanze ifite amahirwe kuba yatsinda game ino munsi. Prediction. Prediction yanjye ndi kubona ko Musanze ishobora gutsinda ibitego bibiri kimwe. Prediction kigeze. Ubu Bugesera ntago iribuze kubona igitego hariya. Musanze yabona kimwe ku busa bibiri ku busa. Ikibonye yaba ari surprise. Kibonye? Bugesera ibonye igitego Musanze yaba ari surprise. Umukino ikipe ya Kiyovu Sport n'ikipe ya Kigali na ma ekipe ku isoko ry'igura n'igurisha uburyo yagaragayemo bitandukanye cyane nuko ndi yagaragaye kubera ko ikipe ya Kiyovu Sport ya yirukanye cyangwa se yasezeranye mu bakinnyi beza twabonaga muri championnat y'u Rwanda ndetse bamwe batanerekeza mu ikipe ya AS Kigali ikipe ya AS Kigali yagiye itoragura abirukanwe ndetse inatizwa kuri uyu mukino ni umukino ufite
Surachi. Kiyovu AS Kigali. Kiyovu sinzi nibazo byo bya kwandikisha abakinnyi byarakemutse. Niramukizanye squad yakinishije kuri Muhazi. AS Kigali yaza kuyitsinda kuko ni ikibuga kidafavorize uwo ari we wese basanzwe yaba Kiyovu kitorezaho yaba AS Kigali kitorezaho. Kiyovu niho yakirira AS Kigali niho yakirira. Uretse kumva gusa ngo ni Kiyovu yakiriye. Uce mu ijambo amakuru nakuye Nyamirambo ni mugoroba. Harabemerewe kandi batari bari mu mukino. Yego batari bari mu mukino. Ubwo byaba ari byiza yaba ari boost ku rwanda rw'ikipe cyo. Uyu mushashya, baguze ashobora kuza gukina. Fofo Kabungura byaba ari byiza cyane kuko mu busatiriza akeneye mio support batsinze igitego ku mukino ubanza kandi ku yanga equipe bona amanota 3 no kugomba kuba yinjije yateretse muri file. Urumva rero babonye uwo mwataka nk'uwo ku iyo profile imbere y'abadefenseri nka Thierry na mugenzi we bishobora kuza kuba byaba byiza cyane ku rwanda rw'ikipe cyo mu sport. Ari nayo gutindaho cyane kujyanye na AS Kigali. AS Kigali hari ibiri positive umuntu yavuga. Nubwo bafite abakinnyi benshi b'intizanyo, abari babaye rejected. Bamwe beza attention. Ariko nyine si babi, si babi. Ubundi kuvuga ku kigali. Dominique ni mubi. Ndiko AS Kigali nyine abakinnyi babo nibo beza. Ugeranyije na Kiyovu Sport. Niyo mpamvu mvuze ngo kuri AS Kigali harimo ibiri positive byinshi kurusha Kiyovu Sport. Kiyovu Sport igihe n'umuntu mukino harimo Fujo hagati y'abayobozi. Bombi yaba general ndetse na Mvukiye Juvenal bashwanye ku myitozo yo ku munsi wo kwa kane nyuma ya match ya Peri na Gadidika barashwanye gutya ku myitozo twese tuvuga ati niki kibaye general afatimo ati modoka aragenda ubona ko harimo ibyo batari kumvikanaho ibyo rero iyo bigeze ku bakinnyi bakumva mu buyobozi harimo ibitagenda harimo abakinnyi batarahabwa rekrite mazuzuye mu kibuga atansiyo bira affectinga bitandukanye na Kasa ufite equipe ituje ubuyobozi bwatangiye kubegera bashema Fabrice bagarutse amafaranga arahari atansiyo kuri no match cyane cyane kuri Kiyovu Sport ishobora kuza kugarikwa nubwo ariyo mbona ikeneye amanota kurenza AS Kigali uyu munsi ne ikigera isa bivuga ariko urabona ko nubwo bose tukiri mu minsi ya mbere ya championnat ariko bita bitanga isura yuko n'ama equipe uko azagenda ahura cyangwa se uko azagenda ategura imikino yabo n'abatoza n'abakinnyi bafite niyo equipe ubona ikeneye amanota 3 cyane kurusha indi muri amanota 3 buri equipe yayakenera ariko mu by'ukuri urebye nka Kiyovu Sport ni yakabaye ikeneye amanota 3 kuko umukino ubanza yaje kuba ibona inota rimwe yanganyije na Muhazi ikindi Kiyovu Sport mugenzi wanjye arabigarutseho avuga ati hari umwuka utari mwiza hagati yamvukiye ndetse n'uwo bakunda gutazira generale ariwe François Legis koko byarabaye ni ibintu byabaye turiya gutya amaso yacu ni ekipe morale igomba kugaruka yaba ari ku ruhande rw'ubuyobozi buriya amanota 3 atabonetse yaba n'intandaro yo kuba nimba batariyunga kugeza ubu ko nta makuru mbifiteho bahita bonera no kwiyunga yaba ari morale ku bakinnyi bakabikongera ikabustinga ikazamuka yaba ari no mu buyobozi ikongera ikazamuka niyo mpamvu ngiye numva cyangwa se mbona ku ruhande rwanjye ku ekipe ya Kiyovu Sport ariyo yakabonye insinzi niyo ekipe y'amahirwe niyo ekipe y'amahirwe icyo wongereho ko Kiyovu Sport mu bafavori kuri shampiyona ntago bamukura imbere ya Kiyovu Sport na ye urumva reyo APR hagata kurikiraho Kiyovu ku giti cyawe ariko nyine ku giti cyanjye nkurikije nuko shampiyona seze ebyiri zishize zirangiye seze ebyiri zishize ziri très différent niyingiye nibyo ariko Kiyovu yo ntiyayindi izina ntaho ryagiye n'abayobozi ntaho bagiye imbaraga bakoresheje ntaho abakinnyi baragiye bashobora kugenda ariko imbaraga z'abayobozi ziracyahari niyo mpamvu mvuga ngo ekipe imeze nkaho yatangiye shampiyona iri favori ntabwo yagakwiye kugeza kuri juni ebyiri itabona amanota 3 imbumbe njyewe ndicyo navuga aho ngaho ukimara kubivuga kuri ibyo ngibyo ntabwo ekipe ya Kiyovu Sport ishobora kugera favori ku mwanya wa gatatu sinshobora yaba ari ikosa n'umunyarwanda wanyu ubanza wenda bijyanye nuko nabonye andi ma ekipe maze kubona match amikare z'ikipe ya polisi ebyiri eshatu nabonye ikipe ya polisi ikina n'ikipe ya Sunrise ikipe ya polisi niyo kipe ifite mediyani ya kabiri nziza mu Rwanda niyo kipe ya Rayon Sports nabwo ikintu cyicira nuko nta mukaseri ifite tipike uramureke urukumva uwo mureke urukumva polisi ni ikipe ifite umuzamu kapiteni w'ikipe y'igihugu y'abarundi polisi ni ikipe ifite
abadefanseri njewe umwe mwemera mu kipe y'igihugu mwemera n'umuntu nibaza impamvu adahamagara mu kipe y'igihugu kwitonda ari ni ikipe ifite Mediane ifite Muajiri Akuki Abedi Zidane. I'm not sure if you're a police officer. Yari gwitiyongera mu kicyo cyo gihe cyane nacyo barayongera ariko barongera ko nyine ibaza impamvu nyine maze imuze championat incuye byikara twabanaga izifite hari no ikindi kintu ubuze kukubwira attention uzo kwitona ikipe ya Mukura Victory Sport ikipe ya Musanze FC Mukura Victory Sport ni ikipe ya Musanze izo ngizo mbaye nzigaritse Izo ngizo impamvu ngikubwira. Kugeza amagingo ya. Ikipe ya Mukura Victory Sport ngiye kuvuga ibyo n'umwaka. Ni ikipe yubatse ibintu byo hakirika ibivana mu nzira. Ariko ngiye kiri hasi kurusha umwaka ushize. Oya. Dakarabye. Urumva? Urumva urebye kuko uzabibona umbwire sibyo reka umbwire ahubwo wenda ngireka wenda sinzi niba naryo aricyo na Let's gato umbwire urukumva ubwo muri top 4 top 5 top 5 Kiyovu Sport izarwaniza muri kono bizayigora muri iri no ku gikombe Kiyovu iri ku gikombe ngo nimyumvire yawe hanyuma Kristo kutubwira gute nge nari ngiye kukunganira kuri Mukura navuga Mukura y'uyu mwaka ifite abakinnyi beza ni abakinnyi beza bafite experience bitandukanye na Mukura y'uyu mwaka ushize yari ifite abenshi bato ariko ifite none n'abakeya bakuru urumva abantu giye bitandukanye nubwo ngo ifite kanangurugero ifite Manishimwe Djabel umukinnyi ufite experience atanze batwa ibikombe ifite Ingabo Fisto ifite Bukuru Christophe ifite Muvandimwe urumva n'abakinnyi batanu urumva ngo sinzanye ifite amazina bakana abakinnyi urumva ngo yatakaje amahoro itakaza Robert Mukongotsa uri kumva na Trezor akukiye yari yaragiye na munyagihugu Patrick uri kumva bane urumva ariko abo babasimbuye nabo ni abakinnyi bashobora kuba baza bakajya muri bya birenge babandi bakanabirenzaho amazina ariko mu kibuga nkeka none se Patrick tuganire reka duse nk'abaganira aho gatoya yego reka tuganire gatoya ubushobozi bwa Djabel akakanya uhise ubuvanaho oya nago mbere ariko Djabel contribution mu kibuga ni igitego mukuru yatsinze ni assist yiwe nago ibyo tubikora turi kubona gushininga ku mwana L3 ariko uribuka ko Patrick munyagihugu yego yaramaze imyaka ibiri buri ari abakinnyi ukumva ngo uru ni rwo rwego rwanjye yego nyine ku byonyine bimuzamurira icyizere mu kibuga gakora ibyi yego ariko kumva ngo ngiye ndi mu rwego rutu rwa Crebe nka kuri Djabel yiyumva arumva ko nyine ahari ariyumva gute ameze nk'uwamanuka reka nkungane gatoya ibyo ngibyo ntabwo yagiye baba muri Mukura impamvu ugiye kubwira ko bitagiye baba muri Mukura n'ubuyobozi bw'ikipe ya Mukura Victory Sport ariko urugero rwafi atanse ubu ngubu nibikora ntabwo urabona impamvu nkubwira ko butatandukanye cyane nubwo twagenaga tubona ubukano kanya se bwatari kugurwa n'Andre Rwembwa nande se bwato Mukura se ninde uri kumugura ninde uri kumuhemba ni Mukura ninde umutunze ninde wamwiguriye
Nivuge neza ko ari mukura. Inorivira. Ni mukura. Mukura. Abo ni abasosiyo. Hanyuma, hanyuma sibyo? Twabonye Mwaji byaranze mu Rwanda hose. Asirera. Byaranze mu Rwanda hose. Twabonye Celeste. Byari byaranze mu Rwanda hose. Agaruka muri national icyo gihe. Avayo. Twabonye Beritra. Byari byaranze mu Rwanda hose. Akavuye muri mukura aza muri gasogi. Ava muri gasogi ajya he? Wongera na papi. Ahamagarwa hehe? Ibyo ni izina. Twabonye papi. Twabonye Bedi. Twabonye Bedi. Twabonye uno muzamu rwa Bugiro Mare. Turi kubona Ngirimana Alex na Soter twari twaribagiwe. Uwo ni umwimerere wa mukura. Uwo ni umwimerere wa mukura. Aho rero niho nange rero ni kimeze niyo natire ya mukura. Uyu muvandimwe twari bavugaga. Ni kipe ibiri ku gikombe kugeza ku munota. Hanyuma rero ngongo ni uwo mukino wagombaga urubuze kuba ikipe ya mukura Victory Sport ni ikipe ya AS Kigali buze gutinda ikipe ya Kiyovu Sport. Undi mukino ubuze kubona umukino ikipe ya mukura ni ikipe ya Man FC na tari buze gutindaho cyane ndetse ni ikipe ya Sanders na Etoile de l'Est nawo na twa Dorest ni kipe ya Sanlas nawo si umukino wo gutindaho mu gihe ntago twa Dorest ntago kipe idafite na logo kwivuga ngiye ndumva simbizi hanyuma amagaje na Etincelle amagaje ya kire Etincelle simbizi yego nejo amagaje ashobora gutsinda Etincelle yego nanjye ndabyemeza aho ngaho amagaje ndakunda cyakunganye Chris Etincelle Etincelle yatangiye muri kondisiyo urabyibuka twatanze muri za hano turahamagara turakubakwa byose turabikora Etincelle rwose ndabona double chance yamagaje hanyuma Gorilla na Rayon Gorilla ifitemo icyo bita ndumva ngo iyi match nayo ubona yaganira ya iyi match twayiganira kuko twayiha umwanya kuko mu byukuri aka kavache kari gihe amasha ko duha match umwanya ngewe ndashaka ko duha umwanya match ya police ni kipe ya APR ya Gorilla na Rayon Tireke. Izi ni match ebyiri zisobanuye cyane wenda duhere kuri Gorilla na Rayon ku munsi w'ejo. Yego. Gorilla yabuje Rayon. Reka wenda mbanze ku Rwanda rw'ikipe ya Gorilla n'ikipe ya Rayon Sports Kigali. Kano kanya ikipe ya Rayon Sports yabuze umunyamahanga uzi icyo ashaka. Udashaka kuguma mu Rwanda. Yego. Umukinnyi ifite w'umunyarwanda n'umukinnyi muto attention. Ushaka nayo kugira ikindi kinakora niganije ushaka kwambuka sibyo ni Ojera udashaka kuguma muri Rayon Sports ujya hano mu banyarwanda ubwo ndi kuvuga mu makiba bakiri bato bari je ikipe ya Gorilla yo noneho ifite umutoza ifite umutoza navuga ko afatira runini cyane ikipe ya Gorilla yose ndetse n'abakinnyi bari jene bamaranye igihe kuva Gorilla yose yabaho kugera ubu hari Tarisisi hari Kabanki Ari Simeo bafite na Yves bakuti bafite n'umupeti bakunda kwita Kutinyo umuzamu uri kubaza amazi atandu Odiamba ni Odiamba ni nde w'umukongomani umukongomani ntabwo ndi buvuge Yves nge ndi kubara oya Yves na si ndi buvuge Yves ko ndi kuvuga batanze nayo twati kuvuga mu batanganye nayo ubwo wenda ndaguha umunota umwe wo kongera kuri uyu mukino muri rusange umwimisho w'uyu mukino umunota umwe njye mbona umukino ahanini gukomera kwabo gushingiye kuri administration z'amakipe yombi former Rayon Sports president n'abahungu be bakoze kope zitandukanye Rayon Sports ikagenda ibona resulta ndetse na Rayon Sports isa nkaho nayo iri gushaka guhagarara ku izina ryayo ubushize ko yayibujije igikombe yise ndi bitego bitatu kuri kimwe byagaragara ko Rayon Sports iri gukoza imitwe y'intoki ku gikombe ikintu gihari rero mu kibuga niho mbona intambara imeze kugoranira kuko Simeone n'umukinnyi mwiza amaze gufatisha Tarisisi bongeyemo ba Suarez bongeyemo abakinnyi bakomeye hari hagati mu kibuga kuza guhangana na Rayon Sports nayo imeze nk'aho iri pri technique ishingiye cyane kuri Ruvumbu na Ujira, ukabona ko nabo barakinana ukabona ko kabisa baraziranye bamaze kumenyana iyo ntambara yo hagati mu kibuga niyo nza kumbona ko uri buyitsinde cyangwa se uri buze kubasha kudomina undi hagati mu kibuga kuri iki cyumweru niyo uri buze kubona amanota atatu muri rusange Chris. Ibyo ukigera avuga urabyumva kimwe nawe mediane ziri buze guhangana n'ubuyobozi bw'amayikipe yego ndabyubakiraho n'umukino mu byukuri uri buze kugukomera mu mpande ebyiri last year nuvuga ngo umwaka washize Gorilla yatsinze Rayon batsinzwe na Mediane rwose ubona ko Mediane Rayon Sports iri hasi Mediane ya Tarisisi
nasimbiho bari kudomina mediane rero ni rero yubatse ashizemo abakinyi bakinye ekipe nationale munamba mu rugamba bazana muze wakazi uzi gose ubona ko ari umwe mu badirijan pe beza manu ndi kuvuga uvumba umwe mu badirija beza animateri w'umukino pe uvuga ngo cyane passe ayitanga uko bishaka iyo umuha espace best so ni Gorina yashaka kwerekana yuko nubundi kwetsinze umwaka ushize cyangwa se uko umwaka ushize bayitsinze nubundi uyu mwaka bakongera bakayitsinda umukino ikipe ya Argentina ryo kuvuga ya nangiye kuvuga ngo nsoza kugira ngo dukomeze ni umukino nyine utaza utari buze kurwa ku mpande zombi kuko ari Rayon Sports irinjira mu mukino ishaka amanota 3 na Gorina irinjira mu mukino ishaka amanota 3 ubwo bisange kubafana ba Rayon Sports urabyibuka ko batashye bakomera amashyi Gorira kwese turabyibuka si ibintu bya si ibintu biciye mu gihe kirekire ariko nicyo gihe cyo kunonoho abafana baze gusohoka cyangwa se bazasohoke ku munsi wejo bakomera amashyi ari yo intego zino match ni izi Rayon Sports intego yayo ni iyi uno mwaka kuvuga ngo Rayon Sports irashaka igikombe intego yayo ni iyi ni ugutwara igikombe Gorira intego yayo ni iyi ni ukurwanira imyanya myiza hanyuma umukino iyo diferensi ya polisi umukino ikipe ya polisi ni ikipe ya APR FC bivuze guhura ku munsi wo kuwa mbere ku isaha ya 12 ni ikipe ya polisi FC yubatse kenshi bijya bivugwa ko hari ikipe ya polisi rwose iyiha muri shampiyona amanota atandatu biba ane ya APR polisi igatwara rimwe kigeri uyu mukino ndashaka ko ubanze ukambwira ubundi uyu mukino uzaryoha wubakiye hehe duhere kuri icyo rusore uzaryoha wubakiye hehe duhere kuri icyo rusore reka icyo cyo tuzaba tukizeho nyine uzaryoha wubakiye hehe niko bikimeze se ndikubaza ndikubaza uzaryoha wubakiye hehe ntona ringiye guhera njya kugira uzaryoha wubakiye hehe uzaryo wubakiye ku buremi amakipe yose n'amakipe ya defense sa nayo mutekano yego iyo ni ntambara y'umutekano ari hagati mu kibuga shwa ibe polisi ibe APR icyo ni cyambere ikindi abakinnyi polisi ifitemo ku kigero cya 60% harimo abanyuze muri APR bazi uburyo APR yubakitse bazi even n'umutoza amashami yanyuze muri APR cyane icyo cyo kumva ko abantu baziranye cyangwa se bafiteho bahuriye yaba muri club cyangwa mu makipe y'ihugu ibyo byo ni igihari ni igihari kiri obvious iyo ntambara yo kubanza guhangana rero abakinnyi cyane cyane abakinnyi ba polisi guprova ko bavuye muri APR ari abakinnyi bakeneye kandi b'ingenzi n'ubwo bagakwiye kuba bakenerwa icyo nicyo cyambe kigomba kuzaryoshya umukino ikindi umwaka ushize w'imikino polisi yatsinze APR twaribonye muri phase retour ya match ya VAR ya match ya VAR rwose ipe polisi itsinda APR imera nk'imeze nk'ino ikwiye ku gikombe nubwo nyuma APR yaje gukacinga irongera agaruka uno mwaka rero mu kibuga tuvewe kuri ibyo ngibyo by'inyuma y'ikibuga izo mbaraga uko kumenyana n'ibindi tugiye mu kibuga ni APR igiye gukina umukino wayo wa mbere wa shampiyona iri mu ishusho nshya y'abanyamahanga noneho ifitemo abakinnyi b'abanyamahanga ibyo tubonye mu mikino mpuzamahanga na Gadidika bagiye no kuza kubyerekana muri shampiyona bapruva ko umwaka utaha nabwo bakongera kujya gute gusohoka bahura na polisi na ritayari yiteguye neza cyane nayo ubona ko intego zayo n'umwaka ari igikombe bitandukanye n'izindi rangaje twagiye twumva mu myaka yatambutse ijya rero nta kindi umukino waza kuryoha mbere na mbere ushingiye ku bakinnyi beza ikipe ya polisi ifite bakora diferanse Mugisha Didier Taichi Babedi bari buze kuza gukora diferanse kongeramo abakinnyi ako nabonye umusore wawe Karino kuri match y'uno munsi ni mu kabiri ya mbere mu Rwanda kari buze kuza guhagarika pamu kari buze guhagarika pamu kuri wa mbere none buze gukonfirime urase yata ku mu defense nako yata ku mataka bafunga zone ukabura uco gasubiza bari nibyo tuvuze kuri nako ajya kwegera kuko umva APR côté foro zayo n'abantu baza gukina imipira mbawuma kuko mbawuma ni maze gutsinda ibitego byinshi bya APR kandi ibitego bya APR byinshi ni imipira iturutse ku ruhande iza muri box APR ntabwo ishotera kuri ibyo cyo kwa rutanga rwose cyerekana cyo kwa rutanga ngo tuzabirira mu kibuga gusa umuntu ariyo ntambara witwa Shami Karno wewe witwa Shami Karno uburyo akina kugira ngo Shami Karno azamuka mu gihe kiri ngombwa kuko yanatanze assist ku mukino wa Kigali igitego Bedi yatsinze Shami Karno azamuka igihe kiri ngombwa ariko uzanabicungure we Shami Karno kuva na kera ari umwana ntabwo azi kwa urabona ukuntu
nka umbo nka serumugo yataka akwataka gusanga yego ariko shemikano warahagarara agatuza yuje umusanga azafunga zone keretse ufite qualité iri individuelle yo kwa mucenga ukamutambuka ariko nabwo iyo ufite qualité kwa wa mucenga umutambuka akujyana muri corner tuzabireba muri match kuko APR ifite abanyamahanga ni kipe ya APR yavuze abanyamahanga ni kipe ya APR yo gukina umukino wa CAF Champions League itsinda kipe ya Gaditka ibitego bibiri abafana biyunga n'abakinnyi n'umukino kipe ya Police FC nayo yaguze meya abakinnyi beza jewe mvuga ko nubwo yaguze abakinnyi kagura bazamu kagura defenseur yaguze mediane nziza ndetse iza no kurekura mu makinnyi ibatiza mu kipe ya AS Kigali abandi abarekurira bagurisha uko wajyanye mu kipe ya Etoile de l'Est yego ubukano kanya Chris tugiye kubona iyihe shusho y'umukino utandukanye n'indi mikino twabonaga w'ikipe ya APR n'ikipe ya Police FC ndetse n'ikipe ya APR nice kigiye gutandukanya indi mikino twabonaga ya ni ekipe zombi zagarutse kuri politique y'abanyamahanga yego cyane cyane cyambi kibuze gutandukanya rwose turaza kuba tubona difference y'abanyamahanga yaba arabo police yaguze ndetse nabo APR yaguze ni umukino utajya woroha kuko batigeze kubikomozaho na makipe ahuriye kuri force imwe ni igipolisi cy'igihugu ndi ni ingabo z'igihugu so rwango APR mu byukuri iki nicyo gihe cyo bakinyi bongeye kubona ko cyangwa se bongeye ni nabo ni kandi mayirwe kongera kumveka ndetse n'umutoza abakokumvika abafana babo ko ekipe yabikomeye kuba ngo batsinze Gaditka abantu bashidikanyaho ariko APR iraza ku munsi wo kwa mbere izinjira mu makino ivuga ati reka dukonfirme ko twaguze abakinnyi bakomeye ndetse n'umutoza akomeye iyo test bagiye kubona ubundi izindi sinazicamo ngo nsubire inyuma hanyuma Chris na ekipe yose wabonye cyane simwa uze gusobanura ngo kubera izimpamvu nta kibazo rwose kubera ko ngo yaciye aha urabona ngo iki yego ngatera amatakiri mbira 11 ekipe ya police 11 ba police mwizamu mwi ekipe ya police rwose rukundo Onesme sibyo uravuga ba sibyo rukundo Onesme mutima defense ni Samuel ari kumwe na Ari kabiri ni Carno gatatu ni Rutanga hanyuma muri media aho ngaho ugereje kigira byumva kimwe nawe turi kumwe nanjye ni mediane ntabwo ngiye na prefera Osborne imbere ya Zidane ubwo nashiramo ngewe Zidane yarakize Zidane ari muzima ubwo atanari nashiramo pass my opinion Osborne ntabwo ari tayari romantari ko yandumva yabuze umubyeyi wabuze umubyeyi se oya nawe yabuze umubyeyi uri kumva nihangane hanyuma urumva aba no ngiye uko nakinisha hagati n'ubwo sasa wizbo ntabwo arimo nuvuga ngo nashyiramo Zidane sibyo igihe ahari ahari ariko nka mwa consigne nuko wenda atabyemera atabyumva agakina nuko imyiterere y'imeze nako akina ni Zidane hanyuma nkahita nshiraho Abedi uri kumva nkahita nshiraho na Muhajiri none nkahita mfata Jibril Akuki amucisha uruhande rumwe urumva urundi nkarucishaho Savio atakisha ubita mugisha Didier ugiye hari ukuntu mediane ya polisi akukina Muhajiri kwabanzamo umeze nk'uwishe umwanya umwe umeze nk'uwishe umwanya w'umuwinga nubwo kuko yatanze passe kuri match ya Sunrise ya passe ya transmission ariko buriya kuki nubwo ari mwiza ariko nge mukundi yari gukina hagati ubwo ngo nyine urumva akina defense kwa yemi iyo wing ya iriho ashyizeho akuki nge namushyira bench nkazana ahubwo urumva Didier barimo aracu ruhande rumwe nkazana mugenzi byembeni akataka none Didier akamera nk'uciye ku ruhande akatakira aciye ku ruhande rumwe urundi ruhande rugacaho save none mugenzi byembeni nka mwatakisha ku icyenda aranga no Jibrine akajya ku ruhande akajya kuri bench hanyuma Abedi Zidane na Muhadi ngo akinyaga njye rero tutaravuga ku ikipe ya APR defense twayemeranyijweho n'umuzamini rukundo nezim mediane yanjye bijyanye no kumaze kureba match ya police kandi nabonye bizaba success nakinisha abakinnyi bane Zidane
agafatanya na bed ariko dahagaze hamwe na bed udahagaze hamwe udahagaze mu murimbe urubuze kugenda urubuze gufata ya baro urubuze kujya kwa kabara wa defenseur akaziransa kabiri na gatatu cyangwa savi yagiye urubuze kubona urubuze gucomekera baro akukiye kuko akabaye hamuhajiri bikakorwa kreya makosa cyangwa se uri kubona video yagiye agahita muransira baro kumva ubwo ngubwo babandi babiri barimo akuki ndetse na muhajiri muhajiri akazi ke no gukreya makosa cyane cyane no guca mu mpande rimwe na rimwe ngiye abonye iyo espace mu gihe barwo ngo ari yabo mu gihe baro yaba atari yabo mu gihe baro yaba atari yabo agasigara umwataka umwe ndigiye wenyine uri kwataka Savio uweze gucuranya ngo gucuma umwe wanjye ahise ubumva Savio agahita ajya gufasha Rutanga kuko Rutanga akeneye umuntu kenshi uzajya umufasha baba bahuye na Muhazi baba bahuye na Marine baba bahuye na Rutsi mu gikombe cy'amahoro akeneye umuntu uzo kumufasha Savio ariko still Savio ntago akina kuri yo kurwanya Rutanga kuko Savio asigaye akina ku ruhande rumeze nk'aho ari kuri kare njyewe iyo ngiyo ni systeme nakubwiye cyangwa se Savio yagiye kuri karindwi akajya gufasha Carlo nibyo ndetse muri ya Mediane muri ya Mediane akuki agataza muri Mediane Abedi akaza kugira gute ntago ntago nje vuze ngo aje gukuvura kuryo bivuze gutera attack no gufunga zone yagafunga zone kuburyo bari bivuze guca muri Mediane Zidane akuki na Muaje mukaza kuba muri tayari ariko atasiyo kuri yo kipe uvuze apeli twabonye ko Fitina arimo arazamuka cyane yes nibyo ngo ni bafata baro nimara kurekipera baro ndiri buze kwikina hari imbere ubwo Fitina katacha na baro ubwo Fitina bari buze kuza reka da Banza umve bari gukina baraturutse bari kuzitangira zero nyine ziri guturuka he bakavera inzira bagakina ba defense bakayimuhereza bakayitsuta heza bakayikura ivuye kwandise Fitina ari gukina bari gukina defense bari gukina Fitina bari gukina baro kenshi urikumva zaturutse muri defense ndabyumva yego ariko se nyinda mukafashe Mediane abakinnyi bane ukeka ko ya Mediane ikipe ya APR iri buze gukina baro kangana iri buze Shaibubu wewe wamwima baro arakina baro ryari se arakina baro ryari se tujya kuri systeme ya APR none tujya kuri systeme y'imyubakire y'umukino duboneka sasa Mediane ya APR ni nde nande Shaibubu Tadeu Luanga zero oya nge ndakurikiza ibyo maze kwisimbona ngo injinia nibyo Tadeu Luanga gatandatu Shaibubu n'umuntu bita ruboneka pica umusizanze pica yavuye muri match ubushize afite injana ntago ari mvune ntago ikomeye cyane tuvuge kidakomeye cyane abanjemo yego ruboneka gakina force wing none urumva niba APR iri ya inyamediateri bane nawe uraza kwa inyamediateri bane kugira ngo uze ariko twibwe ko abanyamahanga ari bangahe nose ruboneka si umunyarwanda nyine ni kukubwira ni batandatu ni muzamu umuzamu defense yose ni abanyarwanda defense yose ni abanyarwanda kongeramo ruboneka wa gatanu ako si abantu nibyo se bahita buzura se nimwe ndakumva nk'uyu muntu wa napamu ni mbawoma ni Shaibubu ni defense ri bagozesha for information uriya mu defense ri bita Hughes wari bigira mu defense ya Gadidika ashobora kuza gukina muri APR kuko nyuma ya match niboneye n'amaso yanjye abayobozi b'ikipe ya APR bamuganiriza abana bakakontakta ako Benjamin aravuga ngo ni ikibazo mu cya fitness n'abavuyemo nguvu za ndani ase kuki mbabwiye mbabaze ikintu kimwe ubu ngubu umuntu umuye muri match ebyiri ugiye guhita umuguru ako umukinnyi ari umuhanga w'umuhanga asha umukinnyi ari umuhanga aramubona Dani uwe Dani baramwirukanganyije nose Dani yari umusimbura Dani bagakwiye kuba bamutiza muri za Marine nose nkubwire Dani ukuntu byageze kugira ngo gisange umukino ya Epoge ubu ngubu umubonye umudefenseri wakinnye nka Kayumba Soteri mugiye kumugura kuri match ya Mukura na APR reka nkubwize ukuri kuri match ya Mukura na APR Ngirimana Alex na Kayumba Soteri bakinnye bate Nizi zinyaka no gutanda. Nizi zinyaka no gutanda. Nizi defanda. Ikindi. Ako seri. Sinzi mpamvu. Seri reka ngubwi. Sinzi APR ntago ukeneye umukinnyi wo muri Gadidika please.
Mache bigira si wazirebye. Mache nazirebye. Yarebye mache bigira. Uriya mu defense n'urundi rwego. Naramubonye. Nahahuriye n'aba baburege. Naramubonye. Naramanitse n'aba. Namwe ni mu defense. Imubonye. Eh. Akajya kira mide ni yakoraho. Imubonye. Sibyo ngibyo, sibyo ngibyo. Piramide ni yakoraho. Sibyo ngibyo ngiye ntakunda. Sibyo ngiye ntakunda. Ni gute mwebwe murambira. Tadoro wangaza bavuze gute. Eh? Ako atasio atasio matutone gato imbyibuka kumanze mumva ibyavuzwe mbere n'uko kubireye byabaye kano kanya nyine serije tadoro wanga yaje avuye mu equipe tadoro wanga yaraje avuye mu equipe bretse gato bavira inzira yaje bavuga ati baguze umuntu binjemaza ikatureye kujya kure binjemaza binjemaza itangazamo ku byose ryo mu Rwanda championnat byavuze n'usubira mu bikiri kuvuna umuntu kinyu kinyu imikino ibiri bije maze rwa ati niwe mu itangazamo ku byose ryo mu Rwanda rya sport ryaravuze ngo uyu ni baje nyuma ba murape uyu niwe mukinyi mwiza peri guze wa Rwanda fansa banapanga liste bakamwe mu gihe crema yakize bazaba tena binjeme na crema ariko ndo ntari kubona liste muri ariko ndakubwiza ukuri kuri mu defense ni naze sibyo mubyemere mubyange mugire gute uwitwa Yunus nzabura muri cyanki mu Yunus yana kiburamo ibyo bikugiriya ama yakize kemeze ko mu mwanya gusa twa tubikomereje kuri match ya PL na Police ndababwiye sibyo mu kipe ya PL FC umugomo gushakira umwanya ndetse bigiye kirekire mu byemere cyangwa mu byanke bazagure bazagire gute nashaka kubazaza ne bakuribare yunze Yunusu we azi kwihigira mu kibugu uramushyiramo azi kwihigira Chris champion yo gutangira nende kwa na Saddam hano kwabiganire egare nakubwiye nde warambwiye ati umuntu bite Yunusu rwose Yunusu n'umuntu uyu mwaka murapiri muzamu muri defense ya Rayon nakubwiye nde Sawa kwa miti. Wapi kwa miti? Mamuri mje dana wapi yende? Naku kwa mbiri. Kura kwa the chali. Biri zuo. Naku kwa kute biri. Biri zuo anje. Sijui biri zuo anje. Bora nuna gani na barundi ba mozi kwa chali. Biri zuo. Biri zuo chumi chatu ni apa. Watu na garutu wenda kusha pelu. Dawa na yeye tumbozo nuna gani yao. Rukumba. Biri zuo chumi chatu ni apa. Mashe. Iyo mono. Ungata interview mnyama mangaje mu Rwanda. Mu bintu byose avuga aravuga akavuga igihugu kiza akavuga ni iki kintu atibagirwa abari beza abari beza kigere cyane arakibagirwa icyo kintu ntabwo yakibagirwa rero buriya bashiki waje ni beza muzacunge neza murebe icyo kintu niba murangije ariko bikavuga ko yanavunitse iriya mvune rero imvune ngo niya mvune rero iki niyo kuba gukora abanyarwanda kazi none se basi imvune wenda wende byo bya mbere buriya mbiri ikatwe tubiretse ariko nyine turi ku kipe ya pere kipe ya pere ngende mba ndakubwira sibyo ndimo ndakubwira ku kipe ya pere ntabwo yakora ku kipe ya pere yakinishije mugisha mugenzi ariko rero wowe nunzanamo yitwa mugenzi byanze na cyabo rwa buri bufata rwa buri kibo none mugenzi agiye guhana ikipe ya pere yanahozemo cyo guhora mari ko ndumva yanavuyemo bitameze neza harya no kitsinda itego bingana amaze kwitsinda bitago bingana kuri ya match banganyije 2-2 so yatsinze byose mugenzi arayitsinda ari no muri cyovu yarashije rwose bibiri arayitsinda rwose nina ariko reka nkubwire sibyo oya gusa wenda seri mugenzi muterekemo muri 11 ku 9 none Didier akinire akinane na mugenzi ati ona kumenyeka ko Didier Donatien no mu winga wo ku ruhande kandi bienvenue kandi bienvenue ni striker nyine byembe ni nimeritse none Didier aba mwiza aciye ku ruhande ariko nanone mukinishe kuri urwo ruhande none fitine nazamuka amukinane none amukinire kuri yo amukine akine mu mugongo ari cyo kintu mbona ko cyaga kwemufasha polisi ramutse nishaka ese role yako kiyo rayibonye donc akuki akina force wing yo bamubanje akuki role warayibonye ura nukongera possession akuki role nago ayibonye Nuko ngiye possession ya police. Role yako kinaga ruko ngiye possession. Nta n'umukino muri police ubukeneye possession uko nayibonye. Ye. Kuko reka ngwire ikintu kimwe. Wa mateka. Akuki urukumva nzomve akuki. Akuki role yiwe ni umukinyi ukina baruzi ijya muri box. Warabibonye cyane wayibonye. Icyo nyine ni karite y'umwe mu bakinyi. Ni nka Muhajiri na wakina baruzi ijya muri box. We Muhajiri warayijyana. Ariko kuki ntayijyana arayirekura none ayoherezayo none muhajiri warayishorera none muri abo bakinnyi rero tukatuvuza izo profile yaba Didier na mugenzi ninde uri capable yo gukina izo baro twabonye ikipe ya APR rikumva ni mugenzi aba defense y'ikipe ya APR
uramutse wakize uramutse ukize imipira igera muri 5 muri box kandi umuntu bishuye muri police numwe havamo penalty ebyiri 5 muri box havamo penalty ebyiri umuntu bishuye muri police ninde Abedi yabikina akuki yabikina Abedi urumva Abedi akenshi imipira nkiri ayikina urumva ako Abedi nabonye akunda gucisha mu mande imipira nkiri ayikina Abedi imipira nkiri Abedi imipira ubukuru bimeze Abedi imipira nkiri ayikina ubukuru Abedi nkiri imipira ubukuru imipira Abedi ayikina iyo imipira Abedi yo muri axe ayikina we areba ngo umuzama ashobora kuhuruka umuzama mwataka kongezamo Ese cyo gutera ukavinga baro kubita ipodo. None umuhaje uburyo ikina we wajyayo. Ajyanayo nawe. Ariko akuki ahantu hose abari. Abashaka ngo ndashaka ko baro yidunda mu kadomo ka penalty. Ubundi wanareba itege ikipe ya Pere yatsinzwe nibwo iruze kumenya abakinnyi polisi iri buze gukinisha. Nureba itege. Rero buri ibitego ya Pere tsingwa, ibitego ya Pere tsingwa nimba arayibonye nyine. Ntabwo bisabwa bataka babiri. Ntibisabwa bataka babiri. No se di dietro e c'è già una tacco noi hood. Lo vuoi ango? Adesso una tacco noi hood. Oya, i. Ma ho quando qua c'è ne neza. Kuko, kure sport ya nyeze bit. Igitego cyose bari yatsinze. Una tacco noi hood. Ni ku frate ye vumbo. Una tacco nyine uyu mugono. Eh. Ubo rero. Ibitego bibiri penalty. Dukurikire ubutumwa bwa dukurikire ubutumwa bwa Startem dukurikire ubutumwa bwa Mokash ndetse turakurikira ubutumwa bwa Matora Dodoma ubundi twe turagaruka mu kanya tuyomtugana kuma kuri mikino ubwo ni kuri update zaba zigezweho twihuta cyane imyaka 35 y'ibyishimo kandi turakomeje promosiyo gura bonma y'ukwezi urebe yisumbuyeho gura buke yo hejuru uhabwe iminsi 5 y'inyongera ku bafata buguzi bashya dekoderi n'ibikoresho byayo biragura 5000 tubafitiye cartoons kuri cartoon channel bakunzi b'amasiri hari filime zikunzwe ku isi cyoherwa n'imikino yo mu rwanda kuri magic sports n'ucikwe kandi nta bundesliga nba star times kubi Chiro binagiye buri wese. Aha! Abantu bakugira ko hari ibyo udashoboye. Nagira ngo kugira ko byose birashoboka. Iyo wumvise kakajwe kakubwira kati Irekure! Alo, meta rimwe. Ya baba, inka zarembye pe. Hari abakeka ko kuba bari kure. Business zihagarara. Isigaye iheba. Iraheba. Urifuza kuruhuka uguwe neza hamwe nabawe? Ha! Ngo bagutera isoni? Ahubwo gahunda zawe ufite uyu munsi ni izihe? Irekure! Na bando zose za MTN kuri 4G. Kanda subscribe. Duhurire online. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe ingandi masoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize indi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma abasho mwambira gakoresho bakoresha iyo bapima ubushyuhe bw'umuntu rwaje of course ni tamometa Ngaho noneho ni mumbwire Bangkok baturi imbere w'amasanga Uhu
avoka timba ya masata hani uko kwesha bana homwa no kwa igikome yewe ubu mu byo kunywa byose biri ku isoko igisubizo ni ji yasaneye mu gakombe ji yasaneye mu gakombe habi imwe mberetse ni ya pome zose na amafaranga 300 gusa turagarutse mu makuru yacu y'imikino agiye atandukanye reka nkubwire ko muri basket nimugoroba bakinaga muri basket nimugoroba bakinaga rero n'umukino ya Betpa playoff ya kimwe cya kabiri ni umukino wahuzaga ikipe ya Patriot ndetse n'ikipe ya Apple Basketball Club maze ikipe ya Patriot iza kwitwara neza itsinda ikipe maze ikipe ya Apple iza kwitwara neza itsinda ikipe ya Patriot n'umundi itsinda umukino wa kabiri ni umukino rero wari ufite Navuga kwa rufite ishaka kigero wa urebye? Mhm. Apele 70 Patriot 63. Ni iki Patriot? Ni iki Apele rushiri Patriot? Navuga ko ari Apele ifite ishaka. Abakinnyi bayo yaguze bageze amahirwe yo gukina ni mikino mike mike ya championa baramenyerana. Mu gihe Patriot yo abakinnyi hafi ya bose yaguze bahuriye muri playoffs. Ni byiza ni umukinnyi mwiza individuel ariko ntago barahuza babe nka equipe. Ari nacyo kina Apele kuba kubitisha cyane cyane. Umukinnyi mwiza individuel nabonye ngiye n'uno musoro witwa Junior Version. Junior Majoke nawe ni muzima. Bakarekarekarekare. Majoke ni muzima. Umuntu ntashobora gukora rebound. Muna shaka kukurekipera baro umuntu uravuga ko ari muzima ati na mukama bimeze bite ishwi ubwo rero urumva nyine Patriot nicyo kintu ahubwo ari witwa ariko ikipe ya Patriot mu byukuri sa nkaho yemere kuri game ya mbere kunayitakaje yatakazaga imipira myinshi ukabona ari nk'imipira itatu wo bitashozwa yapapuje abakinnyi kandi ikayitivamo n'umugore nuko yabikoze nari mugoroba urumva nari mugoroba reba nk'ubu nari mugoroba nuko yabigenjeje ariko ugasanga ikipe ya Patriot imeze nk'ifite igihunga mu bakinnyi ikintu cya Patriot Patriot ifite umukinnyi umwe kano kanya umukinnyi wakinnye ni mugoroba ni Kenny Gasana ari gukina ku mvune ni mubara uyu mubara kandi ni mubara pe Kenny Gasana yashize ntago ari gukona bari kumwaka baro ntakorere turu Kenny Gasana wapi ahubwo umukinnyi kipe ya Patriot fit Junior Version umukinnyi zambara 14 14 sibyo Kendra Gray umukinnyi wa Kendra Gray ari umukinnyi mubi ariko ikipe ya APR Basketball Club ahubwo abana bakina basket bazi bikina football bafite uwitwa Demarcus Haaland Haaland ni muzima mama we ni umunyamerika bafite Prince Ibe William Robbins bafite William Robbins ukongera washobozwa ubwo ntabwo ndavuga nshobozwa wamukota nabo bahari wamukota zi gukora muri bond no no muri aba bakinnyi uvuze ugashiraho Nore ukongeraho Nore bakinanye championa bakinanye mu ikipe y'igihugu bate prince bavanye muri murango y'ikipe y'igihugu na Holland bavanye bakinnyi babiri bonyine niwe bonyine baje baradisionnel ubwo Olivier yaje urumva uko kumenyera aje twa Olivier cyangwa Patrick kandi aravunitse akaboko inzo ukira mu ikipe y'igihugu shaka apana shaka ni kapiteni kitwa Olivier ariko inzo bwo baravunitse akaboko ubwo na garuwa yaje hanyuma rero indi mikino ikipe ya Espoir Basketball Club batsinzwe n'ikipe ya Lege mu 1953 mu gihe rero Patriot yatsinzwe na Apple 1963 mu gihe mu bagore ikipe ya The Hoops Rwanda yatsinzwe umukino wa kabiri yatsinzwe n'ikipe ya Apple Women Basketball Club 1952 mu gihe undi mukino rero nawo ikipe ya Lege Women Basketball Club yatsinze ikipe ya IPRC Huye amanota 183 nuko uko rero bimeze hanyuma muri Primus mu gihugu cy'u Burundi Ligue de Burundi ni mikino nayo iraza kuba ikomeza kuri uno munsi ikipe ya Magara iraza kuba ikipe ya Tigre Noir ndetse kandi ikipe ya Tel Aviv iraza kuba ikipe ya Inter Star Moso Sugar iraza kuba ikipe ya Vitalo mu gihe kandi ikipe ya Lukinzo ikindi ikipe ya Musongati Fambo du Centre na Messager hanyuma Olympique Star iraza kuba ikipe ya Amasipili hanyuma Aigle Noir ikina n'ikipe ya Dinamo twihuse cyane reka nshaka ko tuvuga cyane wenda ku gikombe cy'isi nicyo cyatangiye ku munsi w'ejo Coupe du Monde yatangiye ku munsi w'ejo nawe nabonye wenda iva duha amafoto ya nyuma igikombe cy'isi fotanye igikombe cy'isi cya basketball ni mikino navuga ko FIBA World Cup urebye
Ingi ni gutegura uko ingi iravamo hahitajyamo NBA. Imikino uno munsi araza kuba ari umukino ukomeye. Ikipe yose iraza kuba imanuka mu kibuga. Ingi ni imikino yabaga ku munsi wejo munsi wa mbere utangira Angola singoza n'ikipe y'igihugu y'Abataliyani -43 mu gihe rero ikipe ya Dominicana yatsindaga ikipe ya Finland Philippines 81-81 mu gihe ikipe ya Mexique yatsinzwe na Montenegro 91-71 aba abanyagiputa batsindwa n'ikipe ya Lithuania hanyuma Finland itsinzwe n'ikipe y'igihugu Australia 72 ikipe y'igihugu y'Abapani yatsinzwe n'ikipe y'igihugu y'Abadage amanota 81 ku manota 63 hanyuma Latvia cyane irakomeye cyane Latvia irakomeye cyane 99 atsinze Lebanon 3 chiffres Canada n'abafaransa Canada yange bimeze bite Canada yange nanakwica Faransa barishije abantu hanyuma mu yindi mikino ikipe y'igihugu ya Sudan ya Majepfo iri imbere muri karito ya gatatu ifite amata 52 ku matano 52 ya Puerto Rico iyi Sudan yepfo atansiyo bahitonde igomba kurenga amatsinda anga ya ha ii mwe na Serbia no bushino Hari byo bagakwiye kutwereka kuko umuntu ntiyabura kuvuga kuba ari no mu minsi ya nyuma ya rwose bagakwiye kugira icyo bakora indi naha amahirwe n'aba bashinwa na Lithuania USA abashinwa na Lithuania genda amahirwe USA ndaha amahirwe Espagne ndaha amahirwe abashinwa bwo ni muri kimwe cy'akabiri agomba kuzamo abashinwa USA Espagne na Lithuania Serbia ndiko ya mahirwe Serbia ni nziza kwa katoyo imikino yayo ya mbere ko bizayo Serbia ya mahirwe ariko Serbia akina mu kanya ku isaha isa 8 kina abashinwa birisobanura ni match bazazavukana mu itsinda bo ngabo ni match nziza yo kuza gusobanura ngo match nziza yo kuza gusobanura ngo ikipe kujya kimwe cya kabiri umundi ni yimuri kuko imwe muri zimwe zigomba kujya kimwe cya kabiri cyane pe kuko ba Jokic kuba mu VIP muri NBA biba bigoye cyane Serbia irakomeye Serbia ko uzana umushinwa nawe wisinzenda nawe mafitemo bakinye bakomeye kandi hanyuma rero ngo twega amakuru yacu y'imikino nanga hagarukiye tuba tugomba kwanza tukabagezaho ibyo wacu mu Rwanda ubwo ngubwo nimba ushaka kumenya andi makuru agiye atandukanye aza kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri BTN TV Rwanda ubwo ngo ni YouTube ni Twitter ndetse na TikTok ikindi kandi kuri Instagram ndetse ubwo na Facebook ikindi kandi kuri Instagram ni BTN TV 25250 ngure nuko nko bimeze reka cinira buri munsi afashe umwanya akaba natwe uyu munsi mu kiganiro Sports Zone cyabaga kuri wa gatandatu ariko kandi vivuriza abadivantiste bose isabato nziza kigeri karame genda witegurije mu byo muri repetition cyane kwishinga Chris niko bimeze Chris we Juma amaze kuyisari ku munsi wejo arasaye karabaye mu gitondo ryo mu ngubu usigaje uraza gusara ngwa gusara isubuyi azuwi lansili la shine na manga ni abatakaye aho ndabagaritse nange ku munsi wejo ndikoza hano mu kicukiro kicukiro hese kicukiro hano hafi na hafi na tibe
Eba Gino Chapelle ihari. Wasengye sana hafi na IPRC. Ndayibona. Oya. Wakuhara ku cyica. Ni cyo cyo sana. Yasengye kuri paruwasi. Ariko najyana kuri IPRC gukora iki? Urajyana kuri paruwasi. Yasengye kuri paruwasi. Ni mu gihe cyo cyo. Eh, yagiye dikota. Yagiye dikota. Amasha premeshe. Ndi cyo cyo sana TV mbere ari. Ari yana n'onda. Ni hari ya prepe. Ubwo muramuturanye. Nawe se wakore. Bana kandi kuri prepe. Ari gize. Shee. Shee. Cyo cyo shee. Ubwo nawe urakuri DP. Kuri cyo cyo shee. Kuri oya kuri DP ringe ndi kuri prepe. ADP cyo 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 shee. Ari yana n'onda. Nayo ndi prepe ari hari mbere. Okay. Ubwo nawe nawe nibere najya no Madina rwose mukanya rwose nani bivuga. Ibyo bakaza kuba ubwokora tension. Ibura uri vukase. Ntabwo ari bivuga. Dusoje ikiganiro kuri BTN TV. Nako nambira hano sa dukurikira kumeza kuri Rwanda Rwanda BTN TV yagiye bategurira Chris wakoze cyane. Wakoze Serge. Wakoze cyane. Hanyuma rwo na Chris yakoze ari kuranga bw'ibyuma. Abanako Ive nadukunda. Nayo yakoze ari kuranga bw'ibyuma. Reka tuzasubire rwo ku munsi wo kuwa mbere ariko ku isaha ya 3 namukaye ku isaha ya 6 mu makuru ndaza kongira incamake ziraza kuba zigezweho.